kintu akimwe Godfather yavuga, nta kintu na kimwe azi kuri showbiz, nta nubwo uri empty ku bintu bijyanye na entertainment yo mu Rwanda kuva kera. Urumva n'uyu munsi ugenda usoma ibintu byo kuri social media z'abandi, so ntuzongere kujya uvuga ahantu ndi, ujye uceceka. Uratuma nguhana wa mwana we. Nge ntago wampabye, urabizi, ntago wampabye. Urumva ibyo bintu byiza imvugo mu bantu utanakinisha, nge ntago wankinisha. Nge nureba umunsi nzagaruka muri showbiz, mwese nzabaraburiza, wenda kuzi wacyana we. Urumva ibyo ngibyo ni ikosa. Nta kintu wavuga, nta kintu tubwira abanyarwanda, nta kintu tubwira abaturage. Ariko bwa nyuma nta audience wa musenze ntukanteza abantu kandi dubiri kosa urigira. Godfather waraburije Mutesi Jolly uno munsi wawe. No. Do not go there, my brother. Ugomba kumpa amafaranga Godfather kugira ngo ibintu simbivuge. nka Godfather yaje ati nge ntago nyanumva ukuntu uyu mukobwa yaje. Urumva nanjye mari nagiye kubona umuntu aguye aho ngaho, ubundi umuntu yamuzanye abangabandi ba Bruce Melody bagiye kugenda ngo kuri kaka karayivuga. Godfather yose umusa ibintu ukora ndabikunda, ariko ntago bisobanukiwe. Mumeze nk'abantu bashaka kugira ngo bagaragaze ko basobanukiwe ibintu byinshi kandi ntacyo bazi. Kurakaye cyane kamwe. Ntago ndakaye cyane, ngewe urabizi ukuntu mvuga, sinyankunda kujya kuri billboard, urabizi ko ngewe nibera mu bintu bya hosting. No kuvuga ngo Godfather, urumva, Sky 2, Kasuku, urumva, n'abantu na Jihad n'abantu bavuga ibintu bitwaje platform. Buri muntu wese uvuga ubugoryi, uvuga ibintu bizima akumvikana, ugasanga umuntu yabaye umusitari, nta content afite, nta n'ikintu kizima na kimwe yakoze muri iyo industry. Abantu bavunikiye bakarara amajoro bakabira ibyuya, ugasanga umuntu ari kuvuga ngo The Ben, ari kuvuga ngo Bruce Melody, ari kuvuga ibiki atamuzi kwa Lick, ataramuguriye badge yazo mu biryogo cyangwa ngo amugurire ikindi kintu. Ugasanga umuntu ari kuza avuga ubugambo gusa, ariko nyine nge mba ndi kuvuga ukuri, ndi kuvuga ukuri. Buryo The Ben akuze sha The Ben aranzi. Ntegereje kumva point ye Dumba. Umva point yanjye, reka nyikubwire Godfather. Uraza kumuvugiramo kuko ntabwo nagiye kumuvugiramo, reka rangize, ndashaka kumutega amatwi mwumve. Umva point yanjye. Nuko mwese muri abakoboyi, urumva, mufite ibintu mwaje mwishoramo, urumva, mukaza mugafungura ubwo Instagram n'utundi tubora tw'udusocial media, urumva, ariko mudasobanukiwe, urumva, background y'abahanzi na haso zabo. Uri kubyumva? Wowe nta numwe wigeze ukorera kuri station, urumva, yumvikana mu gihugu imwe ngo azamure umuhanzi cyangwa muvugeho abantu bamwumve. Ariko kubera ko uyu munsi buri muntu yandika nuze opinion ziwe zigaca zumvikana, cyangwa se bakazikora screenshot, abantu bose bakagenda bakazipostinga, nibwo mutangiye kuza muvuga ubusa. The Ben umuzi uti, Melody umuzi uti, abo bastar bazi uti? Ntago bazi. Ngiye kukubaza abastar 10 ba mbere bahitinze hano mu Rwanda none live. Komeza n'umubaza abasitari, komeza uretse gato Dumba, uretse gato urabizi mubaza abasitari 10, abasitari 10 ba mbere bahitinze hano mu Rwanda. Urumva Kamaro, ari ikintu ntajya nkora. Ntabwo njya ntukana. Nge ntago nagututse. Kamaro ntabwo aratukana. Uretse gato Dumba, ntago njya ntukana pe. Dumba urabegereye. Hari ikintu ntajya nkora, ntabwo njya ntukana. Urumva? Kandi imvugo uri gukoresha ugutukana ntabwo ari byo. Oya, ntabwo natukanye ngewe. Ngewe navuze ngo niba ari imvugo ukoresha mutazi, urumva, mukaza gushwana, mukaza gutanga ibitekerezo, urumva, imvugo uri gukoresha, gutanga ibitekerezo.
imvugo uri y'ibintu biri kuba gukoresha uyu munsi ariko ibya mbere mutabizi. ntega amatwi nyumve. Yego. Uri gutukana bitewe Ntabwo tuzi. n'uburyo, bitewe na rangaje uri gukoresha. Urumva iyo uganira n'umuntu ugomba kumenya uwo muntu ufite usuka mbere tuvuganye. Oya ntabwo ari ubwa mbere wigeze no N'ubwa mbere kumamagara tuganiriye. kuri nuze, wigeze Ya ndavuga ngo ubwa kumamagara. mbere tuganiriye. Yes. Oya Suka mbere ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye. tuganiriye njye nawe, none se Ndavuga njye ntabwo ari ubwa mbere nibwo mbere tuganiriye. duhuriye kuri live. Tugende Yego gato. wenda kuri live n'ubwa mbere ariko twaravuganye kuri Umva WhatsApp, rero nkubwire. twavuganye n'ahandi. Birashoboka. Soka nkubwire ikintu kimwe, sibyo? Winyigisha discipline kubera ko nawe ntabwo yindusha, ahubwo tuganire So, neza kuri showbiz. ntabwo Okay, urumva ushaka ko nibi ntabwo tuganira ikiganiro showbiz, nagikomeza. ushaka ko tuganira showbiz bya nyabyo. Ntabwo naganira showbiz uri gutukana, ntabwo bishoboka, ntabwo ari uko bigenda. Ntabwo ibi biganiro bya mpangara ngo uhangaritse njya mbikora ngiye uzagenda umbaze. Ariko reka nkubwire ushaka ko ikintu kimwe. tuganira showbiz bya nyabyo. Ntabwo showbiz bayivuga batukana, agenda gake. Ntabwo nagututse, abantu batwumva Manza unyumve, ntega amatwi. ushaka ko tuganira showbiz ya nyabyo. Ntabwo ngiye iyo biganire njye nyiganiramo nk'iyo ngiyo. Ntabwo njya nganira ntyo. Reka nze nkubwire ikintu. No kubera ko na reka ngusabe ikintu, ngiye kugusaba ikintu cyoroshye. We na showbiz ufite wawe uyifite wakabaye. Manza unyumve gato. Reka tuyiganireho noneho tumene n'umuceri, mubwire n'ibintu none utazi wowe uretse kuvuga birabonye abantu baposte ni ukumuganira. Oya ntabwo ari ukubigenda ngaho ntega amatwi nyumve. Turi kumwe? Ndakumva. Iyo uvuze ngo ibintu bya kera, uretse kubona iyi platform Godfather, wafashe umwanya w'iminota 30 gushaka kumenya who is this person ukoresha iyi platform ya Godfather. Ubwo si ibyo biboro byanyinjiriza ibirayi ibiro bingahe? Urakoze cyane. Urukumva rero kangusaba ikintu kimwe, tuzashake Dumbate na yongera duhosting hano. Reka nguhe umukoro ufite ubwoba nta kintu listen to me. Umutwe wawe nta kintu kirimo, ufite ubwoba. Reka tuganire showbiz, tuganire y'ubu ni ya kera niba uyizi. Usana warenzaho ikidumba. Kangusaba ikintu kimwe. Reka kuvuga ubusa. Mwe muvuga ubusa, muvuga ibintu mutazi. Muvuga concert zasohotse, mukavuga ibitaramo bigiye kuba, mukavuga ibyabereye mu bitaramo. Ntabwo nagwa attention. Ntabwo mamuyizi. Wowe uri kuvuga ubusa, nta kintu na kimwe uzi. Ndamukurekera usigara ugana nawe Dumba. Maze mu mwaka umwe wowe maskini. Ngiye mba numva uri kwibara gusa. Dumba ndamukurekera usigara uganira nawe. Nta kintu nyine, nta kintu wavuga, navuze ntacyo wavuga wowe. Kamaro. So Kamaro. Nta kintu na kimwe nta kintu na kimwe Godfather yavuga, nta kintu na kimwe azi kuri showbiz. Nta nubwo ariko it's the way you choose. So I think you can do it. Kamaro. Ntabwo kakana tayiga. Wowe ngwino tuganire showbiz. Kamaro. Showbiz tuganire. Kama. Can you handle this question? Ufite ubwoba. Ufite ubwoba bw'iki? Ndetse ko tuganire. Umva Kama. Urabizi ko uri umuntu wanjye. Uri umuntu wanjye Dumba, wenda kuzi n'ishiki yanjye we nta bintu byinshi twavuga byinshi, nta bindi. Noneho reka nkwereke. Cisha make muvugane mwubahana. Nagashaka kunyumva. Hari ikintu udashobora kwigisha umuntu ukuze. Ni imivugire n'imiganirire. Seko ya Dumba kangusaba ikintu kimwe, sibyo? Oya ikintu cyamba bashyize Dumba, abantu bakoboyi bamaze iminsi bakora ubu live, urumva bagakora utuboro, bakagira gute, bakivugishwa ku basani, ku batipe bubatse amazina yabo kera, bihirinze imyaka 30 ishize cyangwa se 20, urumva. Ariko ugasanga abantu baniga na stock bafite nago na stock mufite y'ibintu bya showbiz, urumva. Nago ngewe njya hari ngo ngiye kuvuga ubusa, urumva. Ngewe niba ushaka tuganira kuri showbiz. Icyo kubabaje cyane ni iki, cyangwa icyo udakundira Godfather ni iki cyane, ariko utamutuka. Nago mututse ngewe ariko. Oya nukoreshe n'imvugo idafite nukoreshe n'imvugo ishobora kumushotora. Nese kubizi ko ntabwo ndi umushotore. Ikintu kimbabaza ntabwo ari icyambabaje uyu munsi. Godfather urumva ni umuntu waje muri showbiz ayinjiramo mu buryo butunguranye, sibyo?
ariko nta makuru yarayifiteho. kanguza akantu kamwe umusa sibyo ngiye gusaba ikintu kimwe gusa Nta makuru wari uyifiteho, nta nubwo wari wahise se unazi nkavuga shopping. gatoya watanze umwanya ko tutari mu Rwanda. Naguhaye. Fata iminota 30 cyangwa ejo uzafate igihe gito. Ntabwo ndi catfish, nta muntu ba catfish avuga. There is a lot of people who knows me. Sibyo ugende bigutera amatsiko. Wavuze ko nta birayi byaguha. Sibyo? That's true. Then ugende ufate akanya gato. Mu gihe gito ubaze ngo uriya muntu ukoresha platform ya Godfather ninde? Akora nago manza wumve gato si manza wo kumukoro ngiye kuvuga. Buretse gato. Ushaka kumbwira ngo umuntu ukoresha buretse gato manza buretse gato manza wumve icyo nkubwira. No gushaka kumanipira, we ngiye gushaka ntabwo ndi kumanipira, ntabwo uvuze ko deja impamvu nashobora urumva nta nubwo twagira discussion deja uvuga ngo Godfather yinjiye muri ibi bintu, yinjiye muri showbiz mu mwaka umwe cyangwa mwaka. Godfather yinjiyemo vuba pe. I swear to God. It's okay. Ndamye ndashidikanya. Okay, kangubaza akantu kamwe. Buretse Dumba ntundakarire. Reka mbaze Godfather akantu kamwe. Ntabwo turi mu kiganiro mpaka. Godfather wimvugiramo. Reka nkoza akantu kamwe nanjye wamaye umwanya nanjye nawe wambajije nako wambwiye ngo nceceke nawe banze umbaze. Godfather niba uzi showbiz urumva indirimbo ya mbere ya The Ben yakorewe muri studio. Ndabwo uri kuvuga none. Tega amatwi umanze uwumve. Umve neza cyane kangubaza. Nakubwiye ngo fata igihe gito ukore research. Siko bimeze? Na research ndi bugukoreho kubera ko wowe showbiz ntabwo yizi. Ahubwo reka tuye kwigisha. Byaba byiza. Ujye mbwira ku ruhande mu gikari. Ujye mbwira mu gikari. Banza wumbese. Ujye mbwira mu gikari. Kubita ubugoro uyivugire. Njyewe ntabwo nzajya nzamo muri live yawe. Ariko njyewe najya ngwereza boro zimeze neza ukanazivuga. Ukavuga uretse no kuza muri live. Siko bimeze? Uretse no kuza muri live yanjye. Siko bimeze? Ngira ngo bino biboro bya live urabizi. Dumba urabizi uri umuvandimwe wanjye. Sinkunda ariko uyu munsi kiganiro nagitegeza amatwi. Nakomeje kugenda ngurikira boro za Godfather sibyo. Ariko deja urimo kuvugamo urimo kumva byo nyine n'imivugire yawe. Izo wabanyumvishe zose. Sibyo? And I know. Nukumbwira ngo you know gonna take that research. Ndabizi ko nyuma y'iyi live ugerageze ugira amatsiko. Amatsiko yawe se? Ugira amatsiko uvuye this person yinje muri ibi bintu muri imyaka ibiri nk'uko ari kubivuga. And I know bro aho uri buze kugera ukavuga ugasanga ko deja mbabwira akantu kamwe mbamukebura akantu kamwe gatoya. Waba uri n'inyuma cyane niba kugeza amasaha uvuga ko Godfather ntugende nuveho mwigisha no ntabwo ushobora kumvaho. Listen to me. Mwigisha ngaho twigisha. Okay, The Ben ninde. Nakubwiye ngaho mwigisha ngaho twigisha. Anyway, Dumba. The Ben platform yawe wakira ingeri zitandukanye. Urimo kunyumva? Wakira ingeri zitandukanye. Urimo kunyumva? And I know you very well. Urimo kunyumva? Even you know very well. Urimo kunyumva Dumba? Ndakuzi cyane. Godfather ndakumva Dumba, ndakuzi cyane. Godfather Kamaro buretse gato. Urimo kunyumva Dumba? Kamaro buretse gato yareka mvuge God. Impamvu ndetse Kamaro ndakuzi umusa. Impamvu ndetse Kamaro kaza kuvuga nuko Kamaro ndabizi ibyo avuga, ndabizi ndamuzi niwe. So ariko gusa icyo narimo nakunda muri Kamaro nuko arimo aravugisha umujinya. Reka nkubwire. Urumva ko na point ye ntabwo arayikora, ariko nanone nanjye icyo kintu nyitekerezaho nkavuga SK abantu baza muri 2022
ugasanga ngo arakanye The Ben umaze imyaka 25 muri industry atarahabaye urakoze icyo gihe ntega amatwi atarahabaye urakoze icyo gihe. Noneho uno munsi haje umuntu ushaka kubivugaho kubera wari uvuye kera urimo uravuga The Ben, still waravuga The Ben. still Noneho reka nze nkubwire ndashaka ikintu kimwe. kumva Kamaro point arimo arashaka kuvuga, ariko Kamaro nawe ntabwo arimo arampa point Reka nkubwire neza. Dumba. ntago Godfather yatuma muha point Urikumva? yanjye Ntega amatwi. Ntabwo kubera ntabwo ko ntabwo ushobora Godfather kuma kuko ntabwo bishoboka. Listen to me. Reka nkubwire Dumba. Nuko mbere nkoranye nawe live. oya ni inshuro nyinshi. Ndakuzi rero. Ndakuzi cyane. Ugira ngo naterana amagambo na Kamaro? Utekereza ko naterana amagambo na Kamaro? ntabwo dufite stock zingana njye nawe kuri Utekereza ko showbiz. nagira ikiganiro mpaka na Kamaro? we stock yawe kuri showbiz ni nto cyane, ntabwo Wabyumvise twaterana Dumba? So I amagambo cannot. nta kintu na kimwe twavugana njye So nawe kuri showbiz, ahubwo Dumba, wowe what you have to know, urimo ukeneye kumva? kumenya showbiz, apana kujya hari ugatuka umuntu ukamwibasira. Nzafata isomo nyigiye. Bro, Cyangwa nta kintu na unyigishe. kimwe wize kuri showbiz yo mu Urimo Rwanda, kunyumva kuko wowe Dumba? nta n'itafari nimwe, nta Eh, tafari washyize kuri Rero showbiz yo mu Godfather Rwanda wowe na rimwe. reka nkubwire ikintu kimwe Godfather, iki nicyo The Ben bimenyesha, ni ukuvuga ko ntega amatwi umva nkubwire. reka Reka nze nkubwire reka Dumba. manze Dumba, hari I know ibintu you're smart. mwibagirwa. Listen to me. I know you're No, smart. hari ikintu bijya mujya But mwibagirwa Godfather. The Ben afite abafana niyo yaba batakwemera reka kumva nkubwire. nubwo yakora amakosa. Reka nkubwire. No, I know what you did. let me finish noneho mvuge ikintu. The Ben afite abafana batakwemera nubwo yaba akoze amakosa kumva Duma bamuvuga nabi. harageze ngo noneho showbiz So, abantu bayikoze banayizi, bazi na strategy zayo bazavuge, kubera ko abakoboyi bagiye baza bakaza bakipanga akazi nta n'ikintu na kimwe bazi, nta kintu muri stock, nta kintu kirimo. Urumva nk'uyu mukoboyi mubajije ngo gusa so Dumba. Kamaro urimo uravuga mu mvugo ntakunda, ariko ushobora kuba ufite point ikomeye. Reka nkubwire Dumba. ntago Godfather ashaka ko nyivuga kuko yamutura hasi. Reka nkubwire Kamaro. Hari impamvu yatumye za muri Godfather. Impamvu nakubwiye ngo take your time ufate iminota mike, sibyo? And Wachana we is Godfather. Godfather uri umwana kuri jewe Wamwumvishe wabyumvishe. So Dumba, that urabona impamvu wabuze. So ibi ngibi nakubwiye, urumva ibyo nakubwiye Dumba. Ikintu ugomba kumenya, ariko mbagubwire Godfather uri cyana kuri jewe kuri Billboard deja ikintu ntashobora gukora Dumba. Urimo kunyumva? Dumba ndakuzi. We ntabwo twangana kuri showbiz yo mu Rwanda, ko nyemba kuri Dumba ndakuzi birenze uko utekereza ko muzi we Dumba. I know Dumba ntabwo agomba guhaguruka ngo I know you. Ariko reka nkubwire Dumba ikintu ikosa ridashobora kubaho Dumba. Uri kunyumva Dumba? Ariko no even na rimwe Dumba ikintu ugomba kumenya. Uri kunyumva? Godfather warigenje. Reka nkubwire ikintu kimwe. Oya Godfather ariko niba uri kunyumva? nagari Godfather iyo ni Shitani Father, ni Shitani Father, urumva nagari Godfather. Urimo kumva we Dumba? Njya kuvuga ibintu udafite. Nabubikwa I know very well. Urimo kunyumva we Dumba? Dumba is trying to be smart, but I cannot. Dumba ndakuzi ku rwego rwo hejuru. Even 1 second to give you attention. Urimo kunyumva? Kanazungu wawe. Nicyo kintu ntashobora gukora. Buretse nkubaze we Godfather, we wachana cyo muri cyanyuma ya COVID, buretse nkubaze showbiz ubundi showbiz ni what you have to know Dumba. Showbiz mu Rwanda uyizi gute uyizi? Unshumuriza ibyo ngibyo ntabwo bikora. Uyizi. Nta na gato. Ibyo ngibyo Dumba, the way you playing this game kuri ngiye ngo bigora bro. Urukunyumva? I know. Reka nkubwire ikintu kimwe. Uretse gato. Dumba uzi impamvu uyu mujene yaje ngahita mukasa ku munota wa mbere?
wowe I ntago saw your wankasa wa plan the muswera we first wowe ntago bwa mbere wankasa wowe direct Godfather bita ntago bigera wankasa wowe wankasa mu Dumba biki wowe ndakuzi, wowe wankasa Dumba mu biki ndakuzi, maze kukumenya ku wowe rwego urucyana urimo gishaka kunyumva. gutwika Before I urucyana attend gishaka your live gutwika urimo kunyumva, nta stowa ugira urumva nta stock ufite y'ibintu bya showbiz kwatendinga live yawe ntabwo umuntu banzi uburyo yakubaza ngo nyitwaraho, ngo urimo kunyumva bizibi yatangiriye ku ye umuntu buryo yakubaza nikora ngewe yakubaza album ya utamudefendinze nikora kuva ya ku mbere munota wa umuhanzi mbere, yayikoreye urimo umuntu ntabwo kunyumva, yakubaza ngo JP yakoreye hehe ntiyakubaza ugahangana no abahanzi yazamuye kuzana, ntiyakubaza umuntu ugahangana ntiyakubaza cyangwa aho ukarwana na showbiz igihano telefone kujya yatangiriye kuguruka. umuntu I ntiyakubaza know your ibisumizi aho plan since byatangiye day one. umuntu ntiyakubaza na rorodi Urimo umuntu kumva ntiyakubaza umuhanzi kuva ku wazamukiye muri na masegonda ya rorodi mbere, wazimye muri na rorodi umuntu ntiyakubaza wowe uvuga ibintu ubutse ugenda uvuga ubusa wabyumvishe wabyumvire ubutuma Dumba. I know ubombarana you. nk'ingunguru gusa nta kintu na kimwe uzi You gonna wowe meet nta him kintu na or you kimwe gonna stay uzi with him. genda bikubwira Sibyo? we nta kintu na kimwe uzi umva uri empty kuri showbiz noneho iyo numvise n'ibiganiro byawe wowe nawe marayivu Urimo yawe kunyumva we ukora Dumba. bitabona ko uri empty nta kintu na kimwe uretse uzi numve Kamaro. Uragerageza no reka nkubwire Dumba. uretse Urimo mubaze kumva showbiz uretse ibi ngibi mubaze nabikubwiye kuva ku munota wa mbere. You Godfather cannot wivugiramo n'undi gatoya munsi abantu ntabwo badukurikiye ushobora gufata. I baze knew it. batwumve oya Demo babaze batwumve yakubaza wikirizaga, ibibazo bitatu demo wagiye kuri telefone nkabireba. I yakubaza know ibibazo it. bitatu Impamvu umva nagiye wacana umva urimo wacana kunyumva yakubaza ibibazo bitatu wacana wumva n'undi munsi. So Dumba, wacana ntuzongere next kubombora narakubwiye time Godfather uvuga ava kuri Ben, narakubwiye Ben mureke. we Dumba reka Ben nkubwire ako ikintu se ibintu bega ugomba agiye aramuvuga kumenya. aramuzi kugukorera. Urumva we Dumba, ntabwo ururwanya umuntu ruzi ashobora bega rumuzi he Dumba ururwanya Godfather ntukansumurire bega ngo narakubwiye rumuzi Ben muveho. naye mbwagwe twariza mundi ze siri musi ze siri ntabwo musi. uzi The beni wowe one thing I we ntabwo cannot do, urimo kunyumva, aba bantu Dumba, Dumba, bakuri Dumba, YouTube Dumba, ushobora kumuha Dumba, attention Dumba, bro, urimo Dumba, kumva Dumba, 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 we zero Dumba, size Dumba, zanjye I Dumba, cannot. Dumba, Icyo What? nicyo kikwereka Bura, The Ben uwo ari we. Listen to me kumbarira Dumba, we nta Uyu kibazo, Dumuzi. ni we ntareba, The Ben sasa Dumba, rero. Dumba reka Dumba, nkubwire Dumba, ndabizi Dumba, iyo bigeze kuri Dumba, The Ben Dumba, ndakuzi we we Dumba, Dumba, urimo bwira, Nshakira kunyumva. bwira, umufana wa Bruce Melody. Dumba, Listen to me, umva nkubwire Dumba bwira ikintu Godfather ugomba kumenya. aceceke, urumva, I know Godfather you aceceka, cannot, ibi na rimwe we ceceka, ndabizi ceceka, ntabwo ceceka, ari kujya gato muri maze fact, ibyo ngusobanurire ngibyo showbiz we urabizi. ntabwo uyizi, The we plan ntayizi. ikintu cyonyine wagomba gukora it's what you have did, wowe banza iki uceceka wakoze. gatoya ntabwo uzi Uri showbiz icyo ari kunyumva cyo Dumba, ceceka ikintu ugomba gatoya kumenya ni iki, reka ngusobanurire gatoya showbiz The ibisobanuro Ben bidashobora wowe kubaho uri cyangwa kuvuga ikintu uyu munsi kidashoboka. uri kuvuga amagambo Uri y'ubugoryi kumva we urumva Dumba, never banza wumve ever gatoya uretse gatoya we ko Godfather nshobora n'aka banza wumve na gato gatoya even banza wumve 1 second gatoya wowe wise ngo Godfather ntabwo banza wumve gatoya nta banza wumve munsi gatoya n'umwe wakirarawe ushobora banza wumve gukora gatoya ikosa. I knew it banza wumve when gatoya umunsi banza wumve wafashe gatoya amasegonda wafashe telefone ugahamagara uvuga ati come on live. I knew it. Nasha- My nabo even my dad na- listen abantu bagiye nabonye barambwira ubushwi bwawe yewe abantu nabonye barambwira ubushwi ngo bwawe Godfather you know umva what Dumba Dumba uramuzi nabonye n'umuzi. ubushwi bw'uyu muniga Ndababwira nti umuniga Dumba ushaka muzi guhita inzira ku cyane basitari ntabwo wagishwi urumva namukora ikosa ryo ufite byo ubushwi kugira bwinshi no cyane we so reka vuga nkubwire ibintu rero uzi Dumba jya uvuga ibintu uzi jya Dumba uvuga ibintu uzi when we jya uvuga talk ibintu uzi tuzana fact jya uvuga turi ibintu kumwe uzi wowe jya uvuga ibintu uzi Dumba jya uvuga ibidashobora ibintu kuva uzi mu kanwa wagisazi kawe do not jya use uvuga other ibintu uzi people. The Ben jya uvuga njyewe ibintu uzi iyo ibintu bigeze twariza kuri muri The Ben Dumba Dumba it's out of my hands. Dumba reka nkubwire Dumba bandombe runo rwanda ngo ni Dumba tumaranye Godfather kabiri uru rwanda ngo ni Godfather rwirirwa rukanga abantu ngo urimo kunyumva we showbiz Dumba ntayo uzi nta kintu na Godfather kimwe kikuri mu ndagukunda mutwe ku inshuti bijyanye na yanjye showbiz rinda ariko ko sebo uri nze umwanzi wa The nkumanyi Ben. burungi Dumba turaziranye ndakuzi mbwagwa. But the thing is listen When to me The Ben urabizi no listen to me bro I'm not that ushobora showbiz kanze musazi ushobora gufata interuro ukavuga amagambo icumi udatukanye ntabwo nk'umusani nagututse navuze ngo uri icyana muri showbiz nk'umusani ushobora kugerageza gukoresha at least ugaterura interuro ariko ntushyemo imvugo nyandagazi. ntushaka kumvikanisha cyane yuko urumva cyangwa se n'inzego zidukurikiye zitwumva zumve ko bro ndi kugutuka ntabwo ndi kugutuka ahubwo ndi kugukasa kubera ko ntabwo ubizi so ngaho tanga point yawe ariko Kamaro ntabwo ari uko umuntu yaba agusuzuguye urumva ariko ngira ngo wabonye ntabwo ko wasuzugura nanze listen warantunze to me ariko ngira ngo wabonye ko nanze kugirana cyangwa nuko wari ubizi ko ndi kudisikita bukumerere nawe nabi kujyana conversation nawe ntibishoboka niryo kosa wari ubizi ntashobora ko ndi gukora. bukumerere nabi So ubundi hari Dumba ikintu nababwiye kimwe hari ikintu Dumba Kamaro nkuzi sinaba ko listen to me
ndi umuntu nzi ko ugiye gukoresha uri bukoreshe ibitekerezo uretse ariko gato se kuki uri kunca mu ijambo iyo cyane ngiye kuguha ijambo uretse gato oya iyo nijye uri mwakiriye kukubureminga uretse gato ntabwo none uri urumva uri kukubureminga kwisobanura kuki uretse uri gato kwisobanura uretse kandi nta gato kibazo ufite uretse uri gato kwisobanura iki kandi nta kibazo ndashaka ufite kuguha umurongo waretse ko kugira ngo ari cyo nitwongera guhura wakubureminga n'undi uretse munsi gato nkubureminge hanyuma uze okay kwisobanura ndaguha nyuma umwanya umbureminga uretse gato oya reka kuko nkubureminge none se ntabwo urashaka kuvuga wambureminga kuba kubureminga njyewe ndakwimye ushaka kuba inyumvisha ikiganiro nanze ko tugira conversation njye nawe kuko sinshobora nkubwira impamvu nabyanze rero ariko ntabwo ari uko udafite n'akasuku point wamushakaga akamaro mushyireho ahubwo god kose nibwo tugenda ikintu nicyo apfa n'ibi biboro babaha iminota sinzi ukuntu byagenze mani ngira ngo nuza yagize reka nkubwire dumba kamaro yari akwishe no reka nkubwire ikintu kimwe ugomba kumenya hari ubundi ikintu abantu babiri bagoye kwataka ni The Ben ntega amatwi na nkubwire Teddy. reka nkubwire ikintu kimwe sibyo kandi ubwo ni kamaro gusa reka nkubwire ibyo bintu ufana nabi ibyo bintu nikosa mukora ntabwo njye ndimo ndafana nabi okay reka duse nk'abaganira gato utandakaza ugatuma mfungura kamera ugahita ukubita ibipfukamiro hasi ukavuga ati babyeyi mumbabarire sinamenye ko ari mwebwe utwo ni utuga urumva ngiye kugusaba imbabazi ngo udafungura kamera yifungure ndakubwiye utandakaza urumva kunyumva kamaro we kamaro utandakaza agafungura kamera ugakubita ibipfukamiro hasi ukavuga ati babyeyi sinamenye ko ari mwebwe mbabarira kama utandakaza umva ukuntu nudafungura kamera urabubaye imbwa umva ukuntu muri comment umuntu akubajije ngo uririkiriki se uririkiriki wowe ugiye gufungura kamera watuma mfungura kamera umusa ubwo nawe ubaye nka Yago ugiye kuba nka Yago nawe twategereje video ya Brian twayibuze nawe ufungura kamera nawe yasabye imbabazi ariko natekereje ko mukuru gusaba imbabazi yashatse kugira ngo ize gusohoka bitamwitiriwe Godfather nimushaka ko dukora showbiz ngiye nureba umunsi nzagaruka muri showbiz mwese nzabaraburiza wenda kuzi wacyana we urumva deja angaho ibyo ngibyo ni ikosa urumva ikosa rya mbere ukoze Martin promoter urumva ikosa rya mbere ukoze no kunyita icyana deja ibyo ngibyo ni ikosa rya mbere ukoze kamaro ndakubwira impamvu oya ni icyana mu kazi listen to me umunsi uzamenya urimo kunyumva niyo mpamvu reka naguhaye igihe avuze icyana mu kazi Godfather reka kunyegereza umutima uri icyana mu kazi niryo kosa no uzabaza uri icyana mu kazi wowe nyuma ya covid wewe wazanye na corona we dumba kankubwira ikintu cy'ibyo urumva dumba twumvikane nta kintu wavuga nta kintu ufite tubwira abanyarwanda genda nta kintu uzabwira abaturage kuba aribwo bwa nyuma nta audience wa musenzo ntukanteza abantu kandi dumira ikosa urarigira dumba ndashoboye kuba reka nkubwire ikintu kimwe iyo abantu bakeya reka nkubwire we kamaro wa musenzo mumbwize ukuri mu bantu bakeya bashoboye kandi bashoboye bantu mudakurikiye murumva Godfather ku buryo nshobora kubamanaginga nkabamenya we dumba urimo kumva ikosa rya mbere ntashobora gukora urumva we dumba ikosa rya mbere I know how reka nkubwire cyakoze bagize ibyago kuba naje kwihera live ntabwo bishoboka nkubwire kamaro kwishimira ko nza kuri live uri kamaro reka nkubwire uguze ukuntu nkubona bameze nk'umwana uri gukina n'agapipiki kamurazi I'm telling you urabona ko umwana agakina ikosa rikomeye urabona ko umwana umakinisha akadutu ukoze ikosa rikomeye wakabaye wigaragaza ukavuga uti murabika bya bintu ko nawe bikundaga kera nawe munsi kaba nkibikunda urumva nkaba ndi kubikora izo maske zanyu z'uburofa na radikati urumva Bahitimana Olivier urumva nawe we Godfather wise ngo Godfather urumva amazina yanjye nayahe izina byanyu by'ibigenurano byanyu sibyo umva nkubwire rero nkurabura ikintu kimwe wowe nta showbiz uzi nakubaje amastudio 5 nkubaza n'abahanzi bayatangiriyemo nkubaza n'abasigayemo byibura nk'umbwira umwe byakunaniye uri kuvuga kuri The Ben uyu munsi kugira ngo hitinge keraho ngaho advantage yo kukureka ukaba ushobora kumfataho ijambo iminota irenze ibiri umfataho ijambo ubu iyo ngiyo aba ariyo urumva so
the thing is yewe ga Dumba Godfather ibaze Dumba umuntu Godfather ukora reka umwana showbiz guha yari kuri ingingo, reka Rwanda. umwana guha even if ingingo, we Dumba twariza muri reka ne umwana plan guha zo ingingo, reka umwana we guhe. wacha habari zako reka nkubwire ikintu kimwe ugomba kumenya mu mukinga bana kwa ye Dumba Dumba niyo yazara akakora lyrics Reka amavenge hama skuda hamwe, hama akayirangiza hamwe. Ako mwana ibyo urimo bigoro kunyumva mwizanishije so reka no nkubaze muri reka ba nkubaze gato Godfather. no we twariza muri listen to me we do Bwira urwo Rwanda nta showbiz uzi wowe uri nani wabyumvishe we Dumba kuri showbiz. so ibingibi wakoze ikintu kidashobora kurya na gato kuko Igiki ntabwo uri Iki. kuvugisha bro Kamaro ntabwo naguha attention ntibishoboka sinzi niba wabonye nta ko nakwiriye attention yawe attention nkeneye bishoboka njyewe urumva nta attention yawe nkeneye kubera ko ntabwo nkeneye attention y'umuntu uri empty ku bintu yiyitirira kandi aha atabizi. why did you wasting your time kubera kuri guta umwanya rero ku muntu Erega ufite Godfather niyo waba udahari Kamaro ashobora kuvuga ibyo oringe ashaka Dumba akigenda. no plan yo food Ndashaka umva kakubwira ikintu Godfather, kimwe we Dumba ntabwo ndashaka urya kukwicaza ntabwo bishoboka ukabana urumva we Dumba yongera nkohereze showbiz nyikwandikire all of this thing ntabwo bishoboka Dumba inbox urumva what mbikoherereze you have ubone to know kuvuga ariko ntukavuga ubusa ntabwo ubusa ikintu nta showbiz ugomba uzi wowe kumenya ntabwo wowe nta muhanda wa Bad Boy uzi nta muhanda wa South ushobora Boy kunteza uzi inzukira nta muhanda mu wa Good birye Guys uzi nta kintu na urumva kimwe uzi maybe uri was long empty time uri empty kuri utagira showbiz wowe nta kintu gusa uzi. this dramas urabizi Dumba urabizi Abakuru family urabibagiwe Kamaro. uraba Abakuru family urabibagiwe. Dumba uyu wakweze muniga nabi kankubwire Dumba wowe ikintu wakoze kidashoboka kimwe kidashoboka ntabwo bikunda uranzi sinzi impamvu aya maso akaba utaramenya ntabwo bikunda uri kumva ibiki nshobora kuza bidakunda hano ngafata iminota 10 iminota 20 nkajima kana Kamaro never ntabwo bikunda sinshobora kandi wabuze icyo uvuga ngiye kubaza ikintu kimwe gusa dute tunasoza ntabwo nshobora kugusubiza I have no time for you reka nje baze Dumba nta kibazo aza kukikumbariza inbox Dumba ntabwo bishoboka bariza Godfather urumva bariza Godfather ibi ngibi nibyo bari abatipe bakoreshaga we Dumba urimo kunyumva mumbarize ngo aya masaha ubona afata ku mavuta aya masaha agenda urimo kunyumva akavuga ati mfite ibintu byuriya muntu uruhumbira bariza jana Godfather ngo indirimbo yamenyekanishije umuproducer bitagatifu Brown ni iyi icyo bisobanuye Dumba urabyumva icyo bisobanuye the thing is they think ikintu cyazonze ibintu kuva since day one weka ngwe showbiz nguyatera ngwe ni ntabwo iyo ari showbiz Dumba ibi ni ibintu byakoreshejwe igihe kirekire reka nkubaze Dumba ntabwo nkunda ngwereze element amaze igihe kingana iki muri muzika reka mbikubwire ibintu bine biri gutwika hano muri Kigali Dumba ndakubaza nta nubwo bya produce element amaze igihe kingana iki muri showbiz buretse gatoya nkubwire n'abadukurikiye babyumve ibintu byabaye bine uyu munsi we Dumba can you unmute your mic muri showbiz intuza ndakubaza Dumba bro nakwimyatekera muno na talk to you ibyo nishobora ntabwo shobora ugomba ntabwo ntibishoboka we Dumba ndashaka kukubaza let's use the brain noneho dukoresha ubwenge noneho tuvemo gusegana Dumba element amaze igihe kingana iki muri showbiz shaka ibindi bintu uvuga wa mukaritasi urangiza warebye ibindi bintu shaka indi creativity uvuga Dumba ndakubaza wembwa we kuri mu mutwe cya showbiz na kimwe nta kintu uzi ntabwo ngura amatekeni Dumba nakubajije element amaze igihe kingana iki muri nta kintu uzi wa mabyiwe oya Kamaro oya no let him talk mureke wensubiza ibyo ngo nkubaza nta kintu uzi uyu mujene element amaze gushita farengana gute kuri muziki ngaho nyumvira tugiye kuvuga showbiz n'abantu bazi showbiz waza muri showbiz ya element na coach Gael niyo wazamo ko kutuvugisha kuri iyo ni showbiz wazamo amazasize wita farije ni Godfather element audience can take the answer so urikumva rero ikintu kimwe ugomba kumenya ibi ngibi ntabwo ari ubwa mbere noneho Dumba ndashaka kukubwira wari uzi ko ari igihe cyageze nko muri nk'igihe cya Primus Guma abantu bategaga abantu bagatega abafana abandi bakabakubita ntibavuga umuhanzi
you feel me? yirirwa ry'imyumbati kwa Nopuja So ntabwo ubizi ibi ngibi nicyo kaga rero people like this cyangwa ibi ngibi it's navuga ko ibi byakoreshejwe igihe kirekire. You cannot speak because they are gonna send some people badafite urukumva badafite just they are there urukumva they are using this bro word njye ntandukanye amagambo nawe adashobora cyane bro kuvugira mu bantu. ntandukanye So what are you nawe gonna do? Ariko nkubwire ibi ngibi ntekereza ko nkubwire byarangiye nkuko ziriya YouTube channel zagendaga bakibasira abandi bantu urabibonye. We stand up turavuga ati ibintu bigomba guhagarara then ibintu bigakorwa mu mucyo. So the last thing bakoreshaga ni iyi ngiyi. When you kuvuga ku muntu nta deba yamukorwaho they are saying people to boo that person then abantu bro bagapfa. buretse gato So niyo mpamvu nkubwire bashobora gufata utagira ngo ibintu ndi nk'ibi ngo mayibobo muhereze n'abadukurikiye attention. babirebe Ntabwo reka nshobora. nkwereke ndi umurima Uranyumva Dumba? wubatse So uri ibi ngibi iwanjye ikintu kiriho aha ni which mu is rugo good. iwanjye reba ukuntu hameze Ndeba ukumva ntekereza ko ntabwo uri even inzererezi ntabwo uri inzererezi the ntabwo next n'inzu time wubamo ahantu hose ntabwo wagira kiribu nk'iyanjye unayitegereze urebe n'imitako irimo urebe amatayiga urebe amajirafu urebe ibi byose urebe tv yanjye urumva smart urebe ikintu cyose nushaka nkwereke urumva n'uburiri ndyamamo we je Dumba ntabwo ndi mayibobo nta nubwo ntekereza kimwe nawe ariko Dumba showbiz ntayuzi Dumba ubyumva ikintu ugomba kumenya. So the thing is ntayuzi the same thing nk'ibi ngibi tuvanye kuri ziriya ibira byakorwa ku ma YouTube urimo kumva nta kintu ibi uri kuvuga ngibi ntabwo ndi kukumva urabuze ibi ikintu ngibi uri Imana kuvuga ishimwe ubwo utari njye kunyumva nabuze ko ntabwo ikintu ndi uyu muntu ari kuvugana kuvuga nawe and I don't nakibuze wanna talk to you. nabuze Sindi ikintu uyu ari kuvugana nawe kuvuga sintegereje kuko ururimi ndi kuvuga ntabwo warwumva. Ikinyarwanda ndi kuvuga ntabwo ushobora kucyumva. ngo something ngo so ngo tuce social media Urumva ngo tuba Dumba? YouTube ngo uri So kuvuga the icyongereza same thing no biriya uvuga byabaga kimeze ku ma nk'icyanuze YouTube. icyongereza cyawe ni Bimwe nk'icyanjye byabaga hajya n'izo bimwe byabaga ku ma YouTube ni aceceka nk'ibi ngibi ariko ngo nujya kuri boro kuri bwa YouTube byacitse bitakivaho bitakibaho ntabwo ibi ngibi bishobora kuvanaho fact. Dore nk'ubu ngubu deja urebye nk'uyu nguyu biravuga ngo okay indesi we gukurikirana nkurusha show umwe busy izo miliyoni na kurusha miliyoni inshuro yakubwiye ibihumbi 10 yankurikiranye nkurusha show ntabwo ashobora busy kujoininga live njye ntabwo ashobora kujoininga sinagusaba pano yanjye. sinagira gute njye nkurusha show busy urumva wowe none nta Izi n'ikintu na kimwe izi uzi izi kuri show bullying busy aho uri empty izi bullying uri empty na biriya uri ibi ni umuntu ibintu ni ushaka strategy kwigira ku bakoreshaga basitari nta and kindi babikoresheje wowe nyine urabona uri long time kadode ago. wowe uri kadode Ariko the thing wigendera is nta kintu what we have to do cyangwa nta na ikigomba kimwe gukorwa there's ni uko nothing you ibintu know nk'ibi ngibi man bigomba for me I'm kuvaho. telling you yeah Umuntu yakora there's no ikintu nothing you know kitari to cyo the showbiz I'm telling you tugahaguruka tukavuga uri tuti bino empty dore rwaduma umutwe uraruriye. So wait njye godfather I know nakubwiye this rekana no na niza beni ko kakugambe iki kintu twasobola ko sinshobora kuva Mama, kumurama bro. let me tell you something, man. Ikintu Museveni ugomba akwata Uganda kumenya wali. Museveni akwata narakubwiye Uganda reka wali va wa. kuri beni wa beni mureke wacha habari zako Beni nyenye uramushaka hirya utari. umva nkubwire we Beni dumbi uramushaka kwibasira. nayo ni umunsi w'igicucu. kamaro baza mubaze Uvuga ngo Kamaro iyo nza kubona no uretse gato Kamaro ntashobora baza kumugijera godfather beni aramushakaho iki urukunyumva umva we Ese dumba mbere kuvuga Beni uretse gato. Kamaro Uretse ntashobora gatoya. kukontorora amaranga ntashobora kumukontorora ntabwo nabandanga urabizi Akantu kamwe kuri Beni. Ngiye urumva kubaza akantu kamwe. ntashobora kudrivinga ntashobora kumudrivinga ntabwo nabandanga urabizi Reka abiturana we nkubaze, kuko nabizi urabizi uyu ngo ashobora gukora ku marangamutima yanjye reka naba nagiye we dumba ibyo ngibyo bisobanukiwe neza cyane ni uko Kamaro nzi uzi ko ubundi mbere yo ushobora kuva kumugira kuri uburyo show mu ya The Ben driving n'ibitaramo byiwe wigeze ujya mu urimo gitaramo kunyumva cya The Ben cyo muri we dumba Wonderful Jesus cyaberaga hariya hepfo mu Kanogo yego ye wakiginjiyemo byibura ureba ntabwo akiri ushaka muri gospel ukuntu kutamera yakoraga intuza kutamera ubwanwa none se njye nkeneye visa yo muri Palestine uri ko nemera kumva. So, ubwanwa nkeneye iyi visa yo muri ngiyi Iraq ibi ngibi ndumva impamvu ibi ngibi bidashobora kumbabaza iyi ni package yajyanye na za content zo kuri YouTube urazibuka ziriya content twasenye zo kuri YouTube urimo kumva ziburinga ziza umuntu agafata umuntu akamwibasira ariko gaterana n'umuryango sinzi muri kubyumva oya njye ntabwo nakwibasira bro njyewe ibyo showbiz ngibyo nayibaye listen igihe to me kinini the same nabaye mu thing mateka n'ibi igihe ngibi aho kirekire umuntu ariko yavugaga njyewe byonyine nakurikiranye live dumba yanyu dumba njye ku byo ukora nabyegereje kuri ntabwo wakabaye maze ufata nabyegereje kuri umwanya Dumba uvuge ngo nta muntu ushobora kuvuga Dumba kuri The Ben Dumba bazi yumve neza uretse no yaratekereje kuri kuvuga kuri The Godfather Ben kugira uretse ngo gato banze muganirize kuri showbiz ariko naje gusanga nta kintu na kimwe ati buri wese avuga ibintu godfather by'ukuri the beni oringeta na ko medi uringemina twariza muri dumba ibintu bya mbere ikintu cya mbere ugomba kumenya I know how to control ntabwo urabizi the beni na medi ntibavugwa mu izina
uravuze ngo The Ben na Meddy muri uru ruganda ntibavugwa mu izina. ibyo nibyo rero, aho ngaho ibyo nibyo kosa none bibaza ko umuntu rikomeye. waje turi muri karantayini ariwo muntu bibasiye. Aho ngaho ndakubwiye, iryo niryo kosa udashobora gukora. So nuko naye mbwagwe uri mu kiro ndumva we enjoy ibyo bintu kumanina. Ntabwo ari filipita, ntabwo ari Urwana gaki. Urumva? urwana Ukaze muri rufite urugambo. karantayini. Reka nkubwire ikintu kimwe Dumba, urukumva? ngo mfite Ah, urugambo nta bigambo ngira. ikintu kimwe ugomba kumenya, ikintu kimwe ugomba kumenya, urumva? Hari iki gihe cyarageze, ibi bintu byabayeho, urimo kumva? Kamaro wenda kuzi watendingaga nani Primus Guma Guma, urimo kumva? Urabizi fata kiriya gihe ugitandukanye na 2023. uretse kuvuga ngo uretse gato ntabwo natendiga Primus Guma Guma, ahubwo n'abantu bakoze iyo poroje nabambutsaga umuhanda bajyanye ku ishuri ku ntwari nkaho komeza. Ariko se nyagupfa ko ataza n'imbi. Usenzi ko ataza n'imbi. Vana mingofero ndebe kama. Yamba Wewe. kingwa amaraso y'uduhinja. None se ko ndeba uruta amakaca ari gukabura imitoya mu maso kumureba. Uba mwita Kamaro. Wese umusenzi ko adasaza. Saza jye. Kamaro reka nkubwire. Yigeze kunsanga hari umutipe bita Sego yarabaninga gara mu giporoso. Numa kumva? Kamaro atamuka ari nko mu bihumbi na kangahe. Ibintu himba nta kibazo. Ntabyo hima wabwangatiwe. Ova nkubwire warupetiwe. Erega ngende ndakurusha imyaka first of all. Ikintu kigomba ibintu himba nta kibazo. Ntabyo mpimba wowe ntabwo naguhereza. Listen to me we Kamaro. Ntabwo wowe sinshobora guhereza n'iminota. Byonyine reka nze nkubwire. Tega amatwi unyumve cyane wumve ikintu kikubwire Kamaro. Sibyo? We Duma shut the fuck up. Kaze mvugishe Kamaro none. We Kamaro kaze nguhereza agaciro. Listen to me. Umvana wabwangatiwe kanguhereze 2 minutes. Kanguhereze 2 minutes. Urimo kunyumva? Kanguhereze 2 minutes. Nukuvuga ngo abantu bagize akamaro bakagira isho biza akamaro. Turi kumwe? Bafite imyaka nkiyawe bazi igihe cyawe. Ubuzukuru nakwita muri bo. Ngiye kukurakaza wihangane ngiye gukoresha ijambo ribi. Nta kibazo. Ariko ntiri kubabaza kamaze nisegure. Oya rirambabaza ngiye ariko nta ribi. Oya ni kubabaza wihangane uko wihangane. Nukuvuga ngo tugiye kureba mu myaka umaze muri showbiz uretse gato. Mu myaka komeza. Nta kibazo. Mu myaka umaze muri showbiz. Sibyo? Nitafari ryawe muri yo according ku bandi bantu tuzibashyize itafari n'ibikorwa bifatika. We nakubara nk'inda yavuyemo. Ubwo yavukiye muri wowe. So impamvu ni iyi. Impamvu ni iyi ngira kubwira impamvu, sibyo? Uzarishiriraho nta kibazo uzarishirira. Oya. Impamvu uretse gato. Impamvu Tubabwira abantu bawe bankurikire bakora transfer ivukira muri Godfather. Bwira abantu bafollowing. Mukurikire Godfather. Ntabwo Instagram ntabwo ngira abantu. Kamaro mumwihorere mukurikire Godfather. Ntabwo ngira urumva Kamaro urumva tuba tunashaka urumva umuntu abashaka n'aba followers uko nabo bafite. Kugira ngo tubane abo tubwira ibyo tutazi. So the thing is ikintu ugomba kumenya Dumba. Nawe Kamaro igihe tugezemo ntekereza ko anybody siko bimeze uwari we wese agomba gushyira itafari azuranga byiyumvamo cyangwa abyumva siko bimeze noneho ahubwo manza wumve no kwigisha siko unagomba guteretanya manza wumve ikintu ugomba kumenya manza wumve igitekerezo uri kumpa izo mvugo zakoreshwaga ribitaraza murangira nashaka twumve nta kibazo ni kukubwira ngo igitekerezo uri kumpa wowe ni nko wakwigisha gerageza gukoresha imvugo zitagutwara muri ribo warwana gerageza gukoresha imvugo zitagufungisha utangira kuvuga ribu ndakumanura urumva gerageza gukoresha imvugo zitakugushyira mu ntambwe ndende
tesha uri gushaka kunyigisha showbiz wowe uranyisha genda wenda nkuzi gakeya urumva noneho nkuzi na genda nyuma gakeya udakora ibigize ibyaha udakora kubaza ikibazo ibigize kimwe ibyaha buretse udakora gato ibigize ibyaha buretse gato nkubaza urumva ikibazo kimwe buretse oya kuza urakora uvuga godfather ngo hama ate hamwe indirimbo basohoye umva ngo ibyo umva we badropinze ngiye umva kubaza ikintu kimwe wedumba gukora reka ifada nkubwire ubundi showbiz wayitangiye ryari umva vugisha reka wedumba ukuri umva to be honest wedumba dumba umva wedumba natubwire ikintu ngomba byayitangiye kukubwira ryari kimwe umva wedumba ntabwo ndi umuntu uhabwa impago zimutapfuni nega nawe ko bigenda nawe ko bimeze urumva oya hama hamwe urabona abangaba amagambo ava mu kanwa k'aba bana bameze nk'imbwa ngabaki zitakingiwe bameze nk'imbwa zitakingiwe nizo ngabaki zigenda zikurumye zigusiga nk'ubusabwa ngo so kujyana amagambo ngo ava n'ikiganiro mu kanwa rero k'abandi ni nko gukina n'imbwa itarakingiwe irakuruma kandi irakwangiriza sinzi kubyumva. So that's why I can no have conversation with those people. muri comment barakubwira ati reka iterabwoba bagomba Bafite imvugo kose no, I'm speaking the reality. ibyo ni iterabwoba Ariko reka ngomwere do. dumba Bamusenzi we. n'abantu Uri ushobora badukurikiye kubaza no babyumve ukazuka uyu mugabo ukaba witwa arubitira we Godfather hejuru. urumva wise ngo Godfather Ariko nta kuntu umuntu urumva yazamuka hejuru kamanuka no hasi. nta kintu na kimwe azi muri showbiz nta Niko na do. showbiz azi ari empty Nta nta kuntu wamanuka kimba hano hasi bro nkajya hejuru nanjye nta ngafana. n'agakarito ka showbiz kakandi Ntabwo k'akabogisi bikunda ku buryo k'ibitekerezo waduhindura cyangwa ukamanuka uburyo hasi ngewe showbiz nka ba ikorwa arubitire n'uburyo nanjye. bayikora urumva n'uburyo yabayeho uzi uri empty kuri showbiz Ariko ndumva wenda ufite ahandi waryoye hantu ikiganiro agakura kamani agakubitwa n'inkuba. noneho nyankureba uri gutuka abantu uri kuvugisha uburimi ngavuga se nk'uyu muniga noneho noneho yaturutse So Dumba, nakubajije studio I imwe think the n'abahanzi conversation bazamuye twagiranye babiri nubwo naho yari nubwo iri byakunaniye nubwo Dumba gusubiza wakwita ikiganiro sibyo njyewe no nakubwiye no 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 Godfather va mu byanjyewe kandi next time ntabwo ari byiza ko when we have the conversation urukumva ikiganiro ukagihunga urimo kunyumva ntabwo ari byo ntabwo ariko bigenda Godfather the Ben you know yambwiye ati the Ben va kuri yambwiye ati umugabo amereye nabi Godfather Dumba agira gutya reka akamvuga nkubwire reka nawe ariko se tujye tuvugisha ukuri ubundi reka nk'uyu nawe muntu reka nk'uyu nkubwire ikintu muntu kimwe oya dumba urimo nk'uyu kunyumva muntu ni umuntu the Ben wo ubwo aramumerera kwifata nabi aragushuka akamerera The Ben nabi The Ben na Meddy ntibavugwa mu izina muri showbiz nyarwanda ibyo uravuze ngo mubishyire mu oya mutwe wanyu mubimenye okay Dumba you're welcome back oya on niyo live bavugwa streaming dore niyo wari bavugwa waramaze kabiri hari abantu utabara ni uramaze iminsi ukuvuga ko nanjye ntakubona The Ben umuntu namuvuga azibasira The Ben na Meddy muri Patikope showbiz yamuvuga nyarwanda imbwa Muyoboke zirakurya yamuvuga hanyuma undi nk'uyu muntu nguyu avuga The undi Ben undi amuvuga muntu aramuzi yego yehe aramuzi mu by'ukuri ibyo bintu hari assurance afite niyihe harya ra kwibasira The Ben na Meddy turakugaburira imbwa zikurye ubu watuma bikorera ubwende nubwo nta okay kwibasira ijambo kwibasira ntabwo wamutwara iki singabo rivuritse wamutwara iki singabo on your own kwibasira none se Godfather ibyo ni byo bavuga kwibasira naze niba The kwibasira Ben oya tuvuge kwibasira ukuri uri niba gukoresha The Ben ijambo afite ritari nk'abantu ryo icumi bameze nkanjye ridafite kandi njyewe umwe nagutesheje ridafite umutwe kuri ubu indangagaciro bandi icyenda uzabona urimo kunyumva Dumba kwibasira iryo jambo kwibasira ryo nta nubwo iri jambo rigomba gukoreshwa by the way nta muntu ufite ubudahangarwa even niyo byaba ari bivuye muri context y'umuntu nka The Ben nta muntu ufite ariko nakwibasira ububasha umuntu bwo nabwo wese kwibasira ufite undi just ubudahangarwa do bwo it on your kwibasira own umuntu risk wowe my no friend you cannot do it for kwibasira ni ijambo ribi kwibasira ni uguhungeta ni ukwibasira nyine kandi kwibasira ni ikintu kitari cyo shaka sibyo ijambo umva rero Godfather ntihongere gukoresha shaka ijambo ijambo kwibasira ushyiraho wamenya ibyo nkubwira ariko ashaka ukuntu bigorora nubona ashaka ukuntu ko bigorora urimo uravuga The Ben na Meddy menya ko you're on your own Meddy yarabaseze by the way Meddy ndatekereza azaririmba ejo bundi muri ntuza muri convention ibibora abantu abati bo muri Amerika bari gutegura numvishe nawe barakwegereye so ntekereza promotion yabyo izatangira ejo bundi izatangira ejo bundi ntekereza ko igora biveya aba bajene ntekereza ko ahubwo ikintu nari ndimo kwibaza uyu mujene azaririmba indirimbo zisanzwe cyangwa azaririmba gospel ngaho nyumvira ushinzwe iki se ukora semera y'ivu cyangwa uzamucurangira niko Dumba muzakorana repetition umuntu akomani this guy azaririmba menya ubwihisho urimo wenda kuko ntabwo ujya wigaragaza ubundi tugufata nk'umuntu wihisha sinzi impamvu wihisha utigaragaza oya ntabwo abantu muri kwa nekaraga ntabwo bikora niko Dumba ko warakibyirinze uri muri management urumva ushinzwe uri human resource wa azaririmba muri ntuza azaririmba indirimbo zisanzwe cyangwa azaririmba gospel bizagenda gute buriya
ose byo birakureba wiki urabishaka wiki rega mangiye kugusubiza Kamaro akavuga. no urumva no ariko ni wowe wabihisemo ni wowe wabihisemo ngiye nuko ntacyo bimpa ariko no Kamaro yatumye ntuziza Kamaro yatumye live igenda fresh. Kamaro yazanye abantu twari 200 bahise 540, so which is good. Urumva no umuntu wenda ntabwo urabizi nge iyo rigeze ku bintu ntabwo ngiye kubigifura ahantu bigifura ni hamwe urahazi asabone Godfather ubundi uvuka iyo hajemo ibintu byo gutuka ku babyeyi nge ngibyo byo I quit. ntabwo nagututse kuri nyoko Ntabwo yigeze gutuka ku babyeyi. Niyo mpamvu ngira no Kamaro niyo mpamvu ngira ahangaha kuko ibi bindi byose we need this friend kuri nyoko izi conversation zirakenewe papa wawe urumva nako kantu ariko urabizi kwako kantu ka nyoko nagapfe na Bruce Melody urabyibuka nyine akose ijambo nyoko ni imvugo nyandagazi bro ntabwo ari byo iyo uganye nyine nkubwire iyo uganye n'abamayibobo arakubwira no ntabwo ari byo ntabwo avuga imvugo nyandagazi ntabwo bikunda nyoko ni iki jambo ribi ariko njyewe ntabwo nigeze gutuka kuri nyoko uri kubyumva deja ubisubiyemo gutuka kuri nyoko ariko gutukana deja ubisubiyemo gerageza okay oya ntabwo nigeze nuba wisanze muri iyo mihanda ariko wararezwe gerageza ukosore imvugo ireka kuvuga ijambo nyoko bivugitse nabi bavuga gute wewe nashobora kuba nabizi bavuga gute ndavuze mama wawe ntabwo nigeze gutuka kuri mama wawe so urukumva aha nizere ko nundi musi ijambo nyoko bivugitse nabi sinzi nuko byumva nyine okay ntabwo nabyumvaga neza ntabwo nigeze gutuka kuri mama wawe singiye gutuka kuri papa wawe urumva jewe bro good morning my people abantu bo mu Rwanda mwaramutse you are welcome listen to me abantu kumakeje none Kamaro wafashe breakfast ko ndabwa bwakiye shaka kantu ry'umusa so uruko bitana bari kwintunganyiriza none Kamaro kamubaza ndakubaza ikintu kimwe rwadumba rwishimye mbaza ntari dore abantu barabyutse rero nyoko ni sawa uvuga nyoko mama wawe ijambo nyoko ntabwo ari imvugo Kinyarwanda uri mu Kinyarwanda iyo wavuga nyoko aho kuvuga mama wawe ijambo atwite mama wawe rero reka ngubwire bro reka mbabwira akantu kamwe Dumba nawe Godfather sibyo yena na kintu dupfa murabavandimwe banje ndanabakunda pe ngiye nkunda n'ibintu byanyu mukora pe ndanambya appreciatinga cyane ariko iyo umuntu ashaka kumenya ariga urumva iyo udashaka kwiga usaza utamenya no kutabaza usaza utamenya Dumba we afite ukuntu aganira n'abantu mu gikari kubera ko nawe showbiz ntago ari uwakera cyane ariko ni uwakera mbere yande ni uwakera mbere ya Godfather wakoze ikosa rikomeye cyane uretera amagambo yawe wembuza kuvuga ibyo shaka kuvuga ubirangize kubitandukanye uretse gato ako Godfather waretse bakarangiza ndagusaba kuko nta muhanzi waretse gasoza ijambo ndi kuvuga se waretse gasoza ijambo ndi kuvuga umuhisha Dumba urumva Dumba ari social nawe uri social Godfather nawe uri social mbone ntago wakora ikiganiro nk'iki cy'amasanga na gutya utari social utari sociable tu utari umuntu nyine ukunda abantu cyangwa se uri umu entertainer ngewe nibi byose mbankora je nta rwango mafite Dumba nawe urabizi sibyo n'abadukurikiye barabizi ariko ngiye nkunda gukebura abantu uyu muniga nta showbiz azi uri gukora ikosa rikomeye na showbiz uzi urumva udinyandikira inbox ubwire ngire ibintu uvuga aya magambo ashobora kugutwara iwawe kujya kwiga ikinyabupfura kuko yagutwara iwawe byasaba gutuma umuntu asaba akavuga ati uyu mwana urabona ko atangiye kurengera nagenda iwawe gatoya afata iminsi nk'iyo abandi bamaze azava yagarutse ku muntu uzaza usabire kujya uri mu Rwanda ndi hehe se ubu ndi hehe yewe niho uri koko nabibonye exactly urukumva iki nicyo kibazo nakubonye mu marangi uko ry'umuceri se nakubonye green ronje wasohotse cyangwa nakubonye picanto reka nkubaze ikintu kimwe Kamaro ko Skytu ubizi neza ko wowe na Skytu mbazi ko muri ishumi
nkaba eh mbona ubu ngubu urimo uramwataka cyangwa urimo uramuvuga uburyo budashimishije, kandi urabizi ukuntu nkuzi na Skype. eh Mwapfuye iki? ikintu gikunda amatiku shaho. aya Duma nagakunda amatiku ahubwo akunda kumenya ukuri. Waretse tukamaze Kumenya tubagiye ko ukuri kamwe ntago ntaramurembo. ari ugukunda amatiku. Kumenya ukuri Ngaho kaze Mujye okay. mubitandukanya. Reka byo byutiza gato mana kuri inkweto ndaje tumba. sawa. Ufite ubwoba bwanjye ntabwo uzancika umva. Tugenda Ngiye kujya wabwanga ati mu bantu nkukundereza ahantu bashaka hose kunja. kuri live ahantu. Mu bantu bwawe ntabwo tukatsindwa n'Imana. Uri umwana Cyawe muto, ntabwo uri umwana washobora muto. n'izina ry'Imana yo mu ijuru Ikintu nashobora washobora reka wowe nze uri Kamaro, profesi. ikintu nashobora ni ugukoresha imvugo nyandagazi. Noneho tubari kuri imibare. Dumbi hangane ntabwo nenda kuva kuko imibare igiye kuzamuka. Kamaro, ingwano gato mubwire murebe. Ushobora kunsunika ugatuma nshyiraho kamera ukazakubita ibipfukamizo hasi ukavuga ati mubyeyi ntabwo nari nzi ko ari wowe. Ese kumeze nk'umuntu uhanganye cyane ni ukuvuga ngo na bya bintu ukora undi uhora wibasiye abantu kugira ngo bakange. Ngaho kaze amara kuri inkweto naza kubasakuriza umaze ikibazo Kumbi bakubajije. uhora wibasiye abantu kugira ngo bakange. Ntabwo nkangana umusa. Ntabwo nagura Imana. Njyewe niyo napfa nonaha ntabwo ari jye wabanje kuzimu. Uri kubyumva? Kamaro nakugiriye. Kamaro utakubita ibipfukamizo hasi ugasaba nta nubwo imbabazi. ari njye wabaye wa nyuma. Ushobora no kumfukamisha uyu munsi nawe ejo undi muntu akagupfukamisha. Uri kubyumva? Ubwo ni ubugoryi. Iyo imitekerereze iri weak cyane. Abanyamagambo Uva Godfather reka gutera agasore ka Kamaro. Kamaze gabanyamagambo kuko numenya ukamenya Godfather urukumva. Ntabwo shaka kumenya nakumenya se umva umuryango. uzavuga ati mubyeyi ni wowe. We uva Godfather. Wa mugenga kiza nakubureze imanaziti. Uva Godfather reka mubwire se God. Kamaro twajyanye i Musanze. Noneho tujya kurya show tuvayo. Tuvuyeyo tugera mu nzira polisi iradufata. Polisi dufashe baza kumvugisha. Kamara arababwira uko nguko ngo nta muntu umukanga nuko yaje kuzimu ngo ntabwo ari bubanje kuzimu. Noneho polisi itirakanira. Polisi kaniye bahita baramusohora Kamaro baramufata baramutwara. Yari yambaye yabibwiye polisi yambaye uniform. Polisi bambaye uniform. Oya se. Ako ni Musanze yo muri Zambia man. Komeza no. Musanze y'i Kigali. Yo muri Zambia. Noneho polisi baramucakira. Noneho mu nyuma abapolisi baza kumbwira ati rero mushuti wanyu mushobora kutamujyana. Sizo ukuntu Kamaro niba baramubwiye ngo azakora iki, Kamaro ahitaraza arambwira ngo none ngo Duma ngo bikora iki, ngo none ngo mbasabe imbabazi se, ngo mbasabe imbabazi ngo ko bakaniye ngo bakaniye. Kamaro yari afite agakobwa twari tumanukanye i Kigali karamubwira ngo njyewe sinkuzi ngo ndababwira genda ubabwire genda ubasabe imbabazi ahubwo pfukama mani tugende. Arazisaba? Cyasuye gisaba imbabazi. Barazigiha? Urumva nubata nkubwira ikintu kimwe urumva? Niba ruko abajene abantu nzi cyane urumva? N'abantu nzi cyane. So biranyorohera rero kwamiteninga no kumenya ikintu umuntu ashobora kubaganiriza kubatwara ndabazi. Uyu ni umuntu ushobora kuzana Kamaro Skype mwapfuye iki Godfather sinzi byari mu Godfather mute. Nta kintu urimo uratubwira. Skype ntabwo twashwanye. Reba umwana wanjye agiye ku ishuri amubonye. Agiye ku ishuri. Mwapfuye iki na Papa Doughboy? Papa Doughboy nta kintu twapfuye ahubwo Papa Doughboy nuko mba namumentioninzemo nk'umuntu nawe w'umucelebrity nyine urumva. Ariko nawe ajya agira utuboro nyine akora tutari twiza nkuko nanjye ajya nkebura akambwira ati Kamaro nawe uri pare wanjye ariko hari utuntu ukora tutari twiza. Papa Doughboy yarakurakaje nakubonye. Oya? Ariko Papa Doughboy naye naramubonye. Papa Doughboy yajyaga kwihakana mu nguni zimwe.
yakanya nkubwira ikintu napfuye na Papa Doughboy. Ni bya bindi cyagiye dushwana kwa Yago, nagiye mu kiganiro kwa Yago nkamuvugaho. Hanyuma ibindi bintu twapfuye ni ibintu by'akazi urumva. Icya gatatu twapfuye nge nawe yanze kunyitaba kuvejo urumva. Uzi impamvu yanze kunyitaba se? Hari njye kohereza fishe y'Ibugande y'ahantu bita muri Pilipili yo ku cyumweru. Ya diru na dirinze nagire mushyiramo. Nkora ikosa muhuza n'umuntu uri gutegura iyo event ngiye kubona mbona fishe yasohotse. Papa Doughboy barakurangije. Ariko nanjye saba turi kumwe muri iyo show kubera ko afishe bayihinduye. Ubwo tuzajya kuri stage twembi. Ubwo se Papa Doughboy agize gute ngo guca inyuma ko Papa Doughboy nzi ko muri abajama muri impfamfe? Aya nyine abantu bose ntago batekereza ibintu kimwe kandi nta nubwo abantu bakira ubushuti kimwe cyangwa se ngo babuhe agaciro kimwe. Ariko nyine sometimes buriya ni nkujyana ahantu tugiye kudiringa akazi. nkabona baguhaye akazi utambwiye ko yisubijeyo. Ntabwo bari byiza. Nibyo shaza ufitiye Papa Doughboy. Ntabwo ari ishaza nge ntabwo ari ishaza. Ntabwo ari ishaza kabisa. Kuko ngewe ndamutse nshatse kurekura ishaza ryanjye muri showbiz yo mu Rwanda. Umuntu wazanye ikiro cy'amashaza nazana toni y'amashaza. Ibyo ndabyemera. Kuko aba bakowe barabizi. Imihanda ntago bayintanzemo, abenshi twayibanyemo tuharira ubusa urumva. Even na Kamishi, uzabaze Kamishi urumva, Kamishi uba muri Amerika. Muramwemera nk'umuntu wari uzi showbiz cyane. Kamishi buriya yarazi showbiz cyane, anayikurikirana cyane kandi ayifatiye runini. No mubaza ngo Kamaro azi showbiz, Kamishi akakubwira ngo Kamaro ntayazi, cyangwa ukabaza Muyoboke. Dumba uza mu Rwanda uzanyicaze hasi uce inkoni bita ibobera umugani wa Kasuku uzinkubite 10. Ariko ngiye nk'abakoboyi benshi bakora ama content n'abahaye imyandiko, bakagenda hari bakivuga imyato, bakasakuza, bakavuga ubusa, bakadumba bakavuza induru. Ndiko bireba niturije. Si wowe wazanye Sky2 uzana Jackie? Ntago ari abo gusa, ni benshi nta nubwo nababara. Bose indirimbo iri imihanda ya Fifira ya nayuzi. Yanciye mu maso urumva. Mbona ni nziza, ifite na video nziza, ariko narinzi ko ari manager wari nuzi. Inde? None ngo ngiye kuguteranya nawe. Manager wari inde? Adoma mbabarira. Muvuge se kumutinya, rero utinya kuvuga manager w'umuhanzi. Aya ni wowe, narinzi ko manager wari wowe. Amva. Ndamukwandikira ni box tutari. Ubonye ibyo utinya. Mbabarira, reka njye ni mu Rwanda. Ku buryo watinya umuntu w'umanager. Ndi mu Rwanda kandi abo bantu n'abaturanyi n'abazimya b'umuriro, nibo nasaba amazi. Shobora kuvuga nk'akajambo gasanga rero ngiye kuvoma amazi wanjye yabuze bakayanyima. Reka. Ntukazane. Ariko nari gusa na tonari tuzamutekerezaho n'ubundi nabo bose babazaniye rimwe. Tonight yarananiye, tonight yagiye kwa Bantuza, kwa bayi Big Godwin baramubesha, ajya kwa Bayirene baramubesha, bamukoresha ibiganiro, bamwambika ibintu by'intuza nibarabaye iki. Ntabwo acyura umuntu. Tonalite yibagiye ko ari umuhanzi, bamugira umustoryteller wo kuri YouTube. Noneho bakajya bamushukisha amafaranga mbere yuko indirimbo ye byari umusaruro, bakamuha makeya, bituma umwana nawe yibagirirwa target afite. Reka nkubwire ikintu gukundira na Godfather, namubwira ikintu mukundira. Ikintu gukundira wowe uri umuntu
ukora showbiz ariko udafite urwango tu. Hanyuma iyo ubushobozi ufite bukeya ufasha abantu, hari abantu ufasha ukabafasha, noneho ntunabyirate ngo ngende nabivuga, ariko Godfather ntazagira umuntu afasha. Aramutse agize umuntu afasha yebana yajya agenda byambaye ku mupira kuri ya mipira ya round neck cyangwa Lacoste, urumva? yeje ndabivuga ahantu hose, kuko n'abatagize uruhare mu kuzamuka kwabo aba babangamiye bitewe na hiti zabo bafite. reka manze noza inkweto ndakubwira wamugingaye ko hariho abana abana bari mu mazu abakamingi nishurira amazu wamusenje urangaho ariko waje urwaye Godfather. areka nibo bamuza. None se ibaze nk'umuntu arihanagaza kuvuga ngo yishyura abakamingi, wakwishyura abatari ko harimo benshi bakennye badafite n'amazu yo kubamo. Niba ukunda koko showbiz kama manze uvuge ndaza kuvuga amaze koza inkweto. nta kintu wavuga ndi kuvuga erega. kavuga iki nduri birenge waba ushika. noneho rwa Dumba uyu munsi uretse gato we Dumba uyu munsi ubonye indi karite ya Godfather ngiye ko nari gifura, ntabwo ngiyewe ibintu bitarimo ikirese cyaje mivugo nyandagazi. Ikibazo cyawe rero Godfather waraburije Mutesi Jolly uno munsi wawe. No, do not go there my brother. Urabizi Dumba ndagusabye wige. Do not go there. Ndagusabye bari. Mbabarire ngewe ntabwo nakwibasiye. Noneho amafaranga nanjye. Dumba don't go ntuje bro. Ugomba kumpa amafaranga Godfather kugira ngo ibintu simbivuge. Reka nkubwire. No muri ikigoryi. Dumba wiki. Ese Dumba. Ubundi nka Godfather yaje ati ngewe ntabwo nyine numva ukuntu uyu mukobwa yaje, urumva? Nanjye mari nagiye kubona umuntu aguye aho ngaho, ubundi umuntu yamuzanye abangabandi ba Bruce Melody bagiye kugenda ngo kuri kaka karayivuga. Aya bakoze amakosa pe, bakoze amakosa. Bamuyoboke bahita bagenda kubura ivuge yakoraga ngo Twitter. Ikibazo mwengera topic ko ndikoze inkweto naza kwata kuri mu mazi ntabwo gutya. Noneho Mutesi Jolly nawe abaraje. Mureke kungira Dumba ndagusabye please. Vuga kubandi ubye kuri ntuje uramwana mureke ndagusabye please kandi ndagusabye. Dumba kirazira korora imbwa n'inkwavu mu gipangu kimwe. Rero Godfather ndakuwonize kuva nuno munsi. Ukongera kuvuga Ben nzajya mvuga Mutesi Jolly. Nta kibazo oya aho ngaho wabucecekesheje kuko aho ngaho ntabwo nazongera. Twubyumvikanye ndamukunda. Ngewe nkakumva abantu muri hano abantu 560 muri hano ndabizi ntago haza kuramo mukamva Godfather arimo aravuga The Ben recording unyohereze. Uzavuga Mutesi Jolly. Dumba nzahita nza kuvuga nayo kwamwe umanye weakness zanjye aho ngaho ndaruca ndumire kuko nzahita mvuga Mutesi Jolly. Dumba ikintu kimwe nkundira Godfather nuko arwana no kumenya ibintu, urumva? Atabisobanukiwe kandi akagerageza kubidefanda abantu bakamwumvamo sometime. u Rwanda rukumve yuko rugakabye kirimo kiragushaka inguni zose kiragushakisha ahantu hose rukamve yuko kandi ndabwira umwanya kirimo kiragushaka inguni zose kigakumva kandi ntabwo bishoboka burafite ikintu ntwari ibintu ntabwo bikunda ntabwo bise ko attention kuko ntabwo ndi bubikora. Yega Godfather iwacu this ntabwo nshobora kubikora niyo wanye offending asingiye ko ntamusubiriza aho. Godfather reka nkubwise kuri ngiye kwa Nyako na Dumba mwese muri abavandimwe. Reka tujye twikorera showbiz, ariko buriya mu buzima bajya baba ngo utazi ikimuhatse ntuyivuge gusa kuko mbabarira ntabwo bivuga nyine numva ikinyarwanda ntubivuge. Uziko ufashe telefone nkayijugunye iriya nari kumwe n'umwana, uziko mu mukanya muvuze ibintu byabereye Musanze telefone nkayijugunye nkira hirya. Ikindi mu Banyarwanda baca umugani ngo usuzugura umusumba apfana ubworo, urumva? Ni ukuvuga ngo showbiz rero ntabwo ari ibintu bapfa kuza ngo bavuge gutyo udafite repertoire, sibyo? Ugomba kwicara ukamenya amakuru yose. Icyo ni cyo nkundira. Kamana
nica ngukundira ko wiyadabuta nyine ukavuga ibintu udasobanukiwe ntabwo kandi abantu urwo rukundo mukagerageza rwawe kumvikanisha ukuri kwawe kandi urwo abantu bamwe rukundo rwawe bakakumva. rugumane gahambe. Ariko abantu nyine abantu bafite understanding iri weak cyane ntabwo babura kukumva, ariko abantu bafite understanding iri ku yindi level ntabwo bakumva. Ntabwo uramutipe muvugaho, nta nubwo mwibasira, kuko ijambo ryonyine ijambo kwibasira ni ikintu kibi. Nta nubwo ugenda umuntu ushobora kugenda arangumiza umuntu amahoro, no, ntabwo nshobora kubikora, ntabwo ari byo. Ariko The Ben mwihorere bro. The Ben ni ntabwo ari legend. byo, urukumva Ni gusa legend wakoze kuva kera. ikintu kimwe Dumba, urukumva ntabwo uramutipe ntabwo mwanga nta na gato, sirashyira n'imbaraga iyi live irakonje gashino kanyoko genda usange ya nyoko uyijeho gaswere nyoko. Aya magambo arakakaye. Uwo ni njyewe. Tumba Urumva? Waragiye. hari ibintu first of all, sibyo ikintu ugomba kumenya, sibyo sinakubwiye ninjira kuri Nyine uvuze ngira konje. Yagiye ntabwo ahari. mu borosi yabagihari. Arakagenda bumwirireho. Urumva musa? Ni sinzi umuntu ari kuvugana twari turi kuri live, by the way. Twari turi kuri live kandi turi kubivuga. Urumva? Kutubwira igitaramo The Ben afite Bugande. Kiza. Mutipe ngo Se kira gitaramo hari contribution yawe uri mu bundi kuba numva wakibasira. Urumva Dumba? Era nahi ikintu hakifinje kutirikana ngo Banyarwandakazi, abanyarwanda muri Canada mugomba kumenya ko dufite akabari gashasha muri Canada kitwa +250 hari Longueuil. Ahantu hose uri ushobora kuba uvuye Toronto, nakabari nyine ewana ushobora kuvuga ngo uri Kigali, feeling yi Kigali ariko muri nkuko wajya Pilipili. Dukunyumva Dumba? Uri muroga man ndikoze inkweto. Biro biratsukuriza ibiboro, biro biratsukuriza man. Okay, nasoje uruvye nakubwiraga. So kimwe navugaga, ntabwo The Ben afite izina ndashobora kunyeganyezwa n'amagambo y'umuntu. Sasa ibyo niko bikana bizana kuri live India tambo. Hari Montreal akabari kari Montreal +250 kari Montreal. Longueuil muzajya mugenda mukareba, nzajya ngenda nka postinga. Turashaka ibintu byacu, turashaka ko dushira mood yi Kigali muri Canada. Ottawa kazaba kaza ariko ubu ngubu kari Montreal gusa. Kabaye muravuga arimo nakubwira. The guy afite izina ridashobora gukorerwa comment kuri social media kugira ngo iryo zina ryangirike. Sasa rega namwe murabizi ko mutari tura hasi ahubwo mushaka kuzamukira kugira ngo bake ikintu kiriho kimwe. Urimo kumva? Ikindi ntabwo urabizi, ntabwo mu bintu nanga urunuka. Urimo kumva? Ni umuntu ushobora kwibasira undi, sibyo? Kumwibasira akamwibasira ntabwo mbikunda, ntabwo mbyumva. Urabizi kuva ku munota wa mbere n'ibintu nagiye mfa n'abantu, ni umuntu ushobora gufata umuntu akamuhungeta. Turi kumwe? Ariko ntabwo kuvuga akakubaza ikintu kimwe. Nabivuze kuri live ndavuga nti yaba Dumba address ni yihe? Hari umuntu niba hari umuntu kubera ubu ngubu address nayikura muri nuza muri telefone kandi ndimo ndakoresha telefone. Umuntu anyandikire address yako kabari, hano umuntu uriho ashobora kunyandikira address yako kabari. urabona ukuntu kurunguruka muri telefone Kamaro n'ijisho rimwe. oya daga gushira bo mwotsi ko ndi kumwisi. Uko ngukuru kurunguruka niko warungurutse show bisa nta kintu yiziho. Yaragusize. Ntago yasize kubera ko niba yaransize nagusanze kuko nta makuru yasomera kuri murandasi kandi ntabwo muri kuri tele. Yaragusize Ubwo rero cyane. ufite experience wakabaye Yaragusize niba shaka amasaha ushobora kuzana facts zo mu 2000 wajyanye nayo zo mu 2010 akoze 2025 aragarutse. Ndagushaka ugaruke ko turashaka kuba active nkeneye kuko mukanya nayo ndashaka kwamamaza ho gato. So ndashaka kugira ngo ugaruke wamamaza iki ariko wowe wamamaza iki ko wamamaza uturike, ndashaka kugira ngo wongere uturike mu kanya tugire nk'abantu 300 ya wigenda wijya ko ndashaka mu kanya abantu bashaka ko nkuramo ingofero ngira ngo ugipara mu songo. Urumva Godfather we ntago showbiz yansize
ahubwo showbiz yaje nk'ibintu bimeze nk'ibivubuka urumva biza biyituramo bitayisobanukiwe noneho kubera ko showbiz mwaje kubera social media yari itangiye gukora hano mu Rwanda urumva muza muyituramo gutyo urumva ubundi showbiz ya mbere cyangwa se ya kera banza mve gatoya wiseba ndabizi kuri guseba uko ngewe abantu bari kureba comment cyangwa ntabwo uri kuzireba byose rero kuvuga umwuka ukangeraho ntabwo nicyo kosa ntajya nkora buriya ntabwo ngiye byanafirizize nta comment mbona erega Godfather ntabwo wanshobora kuri iyi showbiz wowe no uri ntabwo ikintu ntashobora umwana reka nkubwire ntabwo uri umwana uri icyana niko deja nakubwiye urukumva izo rero mvugo nizo nakubwiye ko izo mvugo zarangiranye n'ibyo bihe byawe uri kuvuga so urumva Dumba icyo ese nakubwiraga ibyo uri kubyibutsa nde uri the thing kubyibutsa is utabizi ibyo bintu the thing is ikintu nakubwiraga ntabwo the guy has the name umuntu ashobora kunyekuza hano ngo uvuge ngo mu gitondo byuke mu gitondo 2 and 3 urimo kumva but there is a fact umuntu adashobora kuvuga ngo no I'm not gonna say that nk'ibyo bintu byonyine ni ikosa nakubwira ko bidakwiye nawe nk'umuntu wagombye kuba ubikora kuvuga ngo ntabwo ngo aya mazina ngo nta muntu ushobora kuvuga kuri iri zina ntabwo ariko bimeze nta muntu ushobora kuvuga kuri iyi si umuntu ushobora kuvuga kuri iri zina oya kuvuga nta kibazo kuvuga ntabwo kuvuga ntabwo oya kuvuga umuntu nta kibazo ahubwo ikosa ni ry'umuntu uvuga umuntu atamuzi ntabwo umuntu amenya undi my friend ntabwo umuntu amenya undi kamaro ntabwo umuntu duke twiza umuziho urakatuvuga nta muntu umenya undi na kote positive zose zivugeho nta muntu umenya umuntu so the thing is kuri uriya mutipe uva ngo kumuvugaho ntabwo ngenda ntekereza ko kuvuga kuri The Ben uretse kugenda nkisara nkavuga nka wenda ahubwo se ubundi wowe wamuvuga wicyo uramuzi ntoya iriho that thing maybe ariko bitavuze ko nose kankubaze The Ben na Meddy uzajya ubavugaho ingaruka uzirengere ndakubaza uretse gato ndakubaza oya Dumba bino ni akamenyero kumva ngo umuntu nka Godfather do you think ko ari ntuza ishobora guhagarika umuntu nka Godfather mituweli wowe yagutanze kugera muri showbiz mituweli yaragutanze waje muri karantine izo ni imvugo zawe kandi urabona kuvuga urukumva kamaro kuko urumva none wowe ujya kuvuga The Ben gute uramuzi ntabwo ikosa nashobora gukorana nawe nabikubwiye kuva kare ntabwo nshobora kuzanga ngo ngirane nawe deba tukine mpangara ngo hangare erega nta kintu twavugana nje nawe wowe nta kintu uzi wowe nakuye ngo nta stock ya showbiz ufite ntabwo imvugo nyandagazi sinyikeneye nawe muravuga imvugo nyandagazi y'amahanga no waya Dumba ngende yo hirya so ikintu nakubwira atari imvugo nyandagazi nakoresheje njyewe reka rakubeshya byonyine no gusohora ijwi ryawe nakubwiye ngo nta stock ugira ya showbiz na byonyine even to speak byonyine no kuvanisha mu hariya ukareba ibintu abantu banditse ku nguta zabo ukabisoma ugatangira gukora amanalize nayo atarimo skills urumva byonyine n'ijwi ryawe uburyo urirekura n'ijwi ryawe listen to me n'ijwi ryawe byonyine uburyo uteruremo interuro urukunyumva nabananye ijyanye ntago mvuga nikanjura uri uwe politesse hari kuzamo icyubahiro gike byine uburyo ushohora ijwi reka ntabwo nkeneye kukubaha ndakubahira iki usohora ijwi rigasohoka wubashye mu mutesi jori wubashye beni abantu bose uri gusuzugura wowe urabubaha kugira ngo nanjye mbone yuko nanjye nakubaha we ntabwo nawe ugiye utubaha iki cyo useriva abandi aricyo natwe tuguseriva urimo kunyumva we ndaguseriva kukubaha we akongera kugarura muri iriya zina ubwo ndamugusigira oya ntabwo yongera kumuvuga please Kamaro Mutesi Jolly nongere kumuvuga iwongere kugarura muri iryo zina ndagusabye niba ushaka kuganira nyine niba nawe atubaha uyu muniga ndagusabye kuba mwumvishe Dumba listen to me oya Kamaro Mutesi Jolly mureke iwongere kugarura muri iryo zina ndagusabye oya navuga kuri Bugande so Dumba niba iki kiganiro gishobora kuza muri amukobwa ndavamo oya ntabwo Mutesi Jolly tumushiramo ese kugize ubwoba oya Kamaro ndakwinginze Godfather ndabuzi ni iwawe masusi bararuga okay ndinginzitse Rwamagide Black rwavuze ngo rusabye imbabazi kirangije ngo nazimusaburuye akaba guys bana restaurant iri mu Amagide Black asabye yagwa imbabazi umutima mutera ikibazo ariko rero ngo imbabazi ndazimusaburuye kaze
none nyakupfa ngo ari ngini kigo cy'ikinyarwanda. reka maze Eh, nyamamariza akabari abantu bari barasaba aderesi a- ni a- manza wumve kano kantu 888 dumba, manza wumve hano. kigo dima ndimo ndamamaza arimo aramvugiramo Kwanza ndazimusabuye yambwiye ko kumva ngo kwanza ndazimusa cyavuze ngo imbabazi ndazimusabuye bro, ngo kwanza ndazimusabuye. 88 umva 888 ruse serora rongey akabari bakita +250 bar and restaurant ushobora kurirayo imicopo, ushobora kurirayo ingurube, amafi, ushobora kurirayo igitoki, ushobora kurirayo ubugari, ibintu byose uzi Kigali. Wowe niba uri Montreal, niba uri muri Canada, niba uva muri Quebec City, niba uvuye Ottawa, niba uvuye Toronto, ushobora gustopingira ahantu Montreal and get the African feeling, the Kigali feeling. Turaguha Kigali feeling. Hari ubu urimo urareba abahanzi ba The Ben, abo Godfather arimo aravuga ewana mbese tuba twibereye i Kigali. Make sure you come, address ni iyo ngiyo. Ariko ni kuri televiziyo, kumureba kuri televiziyo The Ben. The Ben arahari, ari muri stati. Kumureba kuri kumureba byo mugende mumure kuri televiziyo ntimuzifuze guhura nawe. Reka nanjye namamaze. Na akazi kawe Kamara ari hano. Kuko The Ben mama kuri mfite ngo nuka no mukwaha by the way. Abakobwa bahuye nawe. Wamyumvise Kamaro? Kamaze namamaze mbere ko kabana subiza. Okay. Ndumva nanjye nashaka kugira ngo mbwirire abantu there is uwo Mukaritasi uvuze ngo The Ben anuka mukwaha mubwire ngo nafite urukoko rw'amabyi mu kibuno. Reka nanjye ngize kano kantu Dumba ntago ntinda abantu bari muri Amerika especially no muri Canada. Rwanda Convention izabera Dallas. It's coming, murabizi. Dumba, it's crazy. It's gonna be fire. Hazaba harimo abantu batandukanye cyane. Hazaba harimo ibyamamare, ba Meddy bazaba bahari, ba The Ben bazaba bahari, n'abandi bahanzi benshi cyane, aba DJ bazava mu Rwanda. It's gonna be fire. So ibindi n'amaflyer bigenda gusohoka, ariko ku bantu bari muri Amerika ndakubwiza ukuri, iyi ni trip ahantu abanyarwanda bazahurira neza bizameze nka Rwanda Day. Ni ibintu birimo abantu batandukanye, ambasade yose irimo. Ndakubwiza ukuri n'abantu bazava by the way n'impera n'ahantu hatandukanye batari muri Amerika. So Rwanda Convention izabera Dallas. Nukuri ku bantu muri ahangaha ntuzabure muri iyi event. Ni y'abanyarwanda ariko n'abantu mutari abanyarwanda, you have to be there. Ni igihe navuga ari cy'uburumbuke ku bantu bavuga ururimi rumwe, guhurira hamwe bagasabana, bakiga umuco, bakongera bagasubira kuri gakondo. Ntimuzabure muri Rwanda Convention izabera Dallas. Ibindi n'amaflyer niba mara kubisohora, ntekereza ko tuzaba turi kumwe namwe. Ndibutsa ko ari space, iyi space izaba irimo umutumirwa mukuru Coach Gael, azaba ari muri iyi space izategurwa na One National Radio. Iyi ngiyi izaba ari fire, ntimuzabure, muzamenya byinshi. So do not miss. Muri Dallas bigiye kuba akasa mutwe. Urakoze Dumba, ngibyo. Cyakoze iryo tangazo ukoze ryo ndarishimye, urumva, kubera ko numva representing igihugu cyacu, urumva, aho ngaho ukoze neza. Ariko ngiye kubaza ikindi kintu kimwe, urumva, n'ibindi uzagenda bishima mwana wanjye. Ako kantu ka burabyo nyine Kamaro rero ureka nkubwire, urumva ibyo bintu tuvuga, we ukajya ukasa abantu. No, ntabwo ari gukasa byonyine. Iyo uvuganye n'umuntu ukavuga ngo we my brother, urumva hari ukuntu uganira n'umuntu ku buryo akurana context yanashaka kuganira nawe. Ntabwo ushobora kushaka kubaza umuntu uvuge ngo we, ntabwo bikunda. Erega wavuze The Ben nabi. Dumba hari imvugo zidakunda. Uvuga ngo yakoze ikosa wavuze The Ben nabi. Wanyemera hakubira umujyanama w'ubuzima. Hari abantu benshi bo muri famille bakeneye ibyo bintu, numva ari gihe ugomba kuba ufite izo mpu. Reka urumva rero Dumba nibyo nakubwiraga. So iki ni cyo nakubwiraga, ikintu ugomba kumenya. Umusa twinjiye mu yindi si. Godfather nta kintu wavuga, urumva. You are welcome in the new world. Ceceka, urumva, ahubwo munsezerere kuri live nigendere njye kuryama. Amagambo yashize vuga nta kintu wavuga. Kamaro nta hantu ugomba kujya, guma. Ase ni muri Yesu ngumemo. Kizete kirakara. Guma ha. Urajya. Godfather soreba. Reka duhuriye n'Nyarugenge. Nshakira umukarani ngutumire kazi. Uyu munsi turirirwa na hano. Nshakira ndakugurira agakesi.
njye sugira ngo nyohereze. unyemeyeho ugasipendinga ntacyo bimbwiye yigure nta I, kibazo ndi I know. kumutsinzi. Niko ye. Ikintu ugomba kumenya uko ntabwo numva ngo ndibaze. ngiye kuguhereza orientation. Uroko nyumva. Uko uracyafite igaruriro. Ariko si igaruriro rya saa 12 za mu gitondo. Murabeshya mu niganye inkari ariko murabeshya ikiganiro cya Debeni nzakigarukamo. turaza ako nubwo Mutesi uyu Jolly nyine muginga bya Mutesi Jolly uyu muginga ushaka iki kuri The Ben? we mwihorere ibi bintu Amafaranga ndangije kumwereka muhaye urugero muhaye ndakuzanye ndamweretse Shaka. umurayeho urabizi ko kunkubita ikibando ku munwa, ikibando wankubita ni kimwe n'ikire wari uvuze kandi cyo urabizi cyampamya. ngo ni akazi kawe ntari bwo gusa azabikwishyurira njyewe ubwo reka ngubwo mbabwire gatetse. reka dumba reka mbwire ukuri nawe Godfather. Njyewe iyo niganirira gutya kuri showbiz njyewe nta mutima mubi mba bifitemo, nta n'urwango nta n'iki magira ngo tunatwike tunarebe abantu banumve n'ukuri, ariko wowe nta kuri ufite kwa showbiz. wowe Godfather urumva uri empty ku bintu bijyanye na entertainment yo mu Rwanda kuva kera, urumva n'uyu munsi ugenda usoma ibintu byo kuri social media z'abandi, Uratuma so nguhana. ntuzongere kujya uvuga ahantu ndi ujye uceceka. Uratuma nguhana wa mwana we. Urumva uratuma nguhana Kamaro. Byonyine urabizi udatuma ndakara kandi buriya uramutse uramanisha iki ko ndakaje. ni kesi ya Mitsingi yavuze ngo ugiye kungurura unyemeye Uratuma ko nguhana. no kunyemeraho byakunaniye. Uratuma nguhana kandi wintera kurakara. aguhana nkandi Buriya mu buzima uramana no ntuzabona. kunyemeraho byakunaniye. wari ugiye kumbeshesha Petit Mitsingi kesi nabyo kuyohereza amafaranga byakunaniye, kandi nimero yanjye iri kuyireba aho mbara aho urimo uravuga ubusani n'umugore imanuka ku musozi. Iryo niryo kosa. Ese yashyizeho iyi nibi cyo pinize Dumba. Iki niba pinize hano. ngo niki umva bro, Ibyo nushaka pinize kuza mu hano. Rwanda uzambwire nkugure ati cyende gize, urumva uze na tuganire. ariko pinize ni ikibazo kaka sinzi. ni yaba Ya address ya Montreal. So gafungura amasaha angahe? gafungura buri munsi gutangira saa 9 kugeza saa 9. Oh wow. Baranateka. barateka actually ntabwo ari gutangira saa 9, gutangira nka saa 5 Asumusa ubu ngubu urashaka kwiyemera ko wava i Buganda ukajya kurira Montreal, ko tuzi ko ibera haraca kansanga ubu ushaka, ariko aguma yava kansanga akarira Montreal gute Hana amashiringa araboneka umusa. oya umva bro, uzi kurira restaurant ya Montreal ishobora kugutwara nk'umwaka wose uri gukora kugira ngo urire mu isaha imwe. wakigumiye aho ngaho Uganda uba urumva ugatuza. Hana amashiringa araboneka ariko si urusenzi rwavumbuye ahantu mba gute. Kamaro yazira Kamaro Uru rupeti rwamenye ahantu mba gute. Wesha ninde akubwiye ahantu wa Uganda. Kamaro we ibintu ntabwo biza kuguhira Godfather. Kamara kumereye nabi. Ndumva urabizi ibi ngibi barabisobanukira. Ndumva rero kamubwize n'ukuri kwa nyako Godfather ntabwo yanshobora. Njyewe ndamutse nshatse kugira ngo ngere ariya nkore nk'ibiboro ngo byarayivu baza hano bakavuga ubusa bakajya muri comment bakareba ubuntu basomye kuri social media z'abandi badafite ikintu nka stock bafite ibintu bashobora kuvuga. uragatangira ku muntu uvuga ati uyu muntu yatangiriye akora ibi n'ibi uyu munsi byagenze gutya, ariko ugashyira ku ijanisha amanota afite, urumva kuri mistake yakoze uyu munsi ni aya ngaya, n'amanota afite ku byo yakoze byiza mbere ni aya ngaya, ugasobanura ibintu ufite ububiko uvanamo ibyo bintu. noneho rero ba Godfather ni ibipeti byaje, urumva biza. rero izi mvugo ze ntabwo nshaka kuzideshera. ntabwo wampabya, urabizi ntabwo wampabya, urumva ibyo bintu byiza mu imvugo bantu utanakinisha njyewe ntabwo wankinisha muri abasikaye ntabwo icyo nakora uretse kuba ushobora kujya urumva biriya bigambo byanyu bigambo mugenda ibigambo byanyu wese nta bigambo ugira wowe, hari umuntu ukurusha ibigambo wowe. urabona hari amagambo mukoresha, ntabwo imvugo nyandagazi zararangiye. ariko imvugo nyandagazi nta muntu uzi kurusha, ahubwo niwo muntu ntabwo ndi imvugo ahantu nyandagazi hose. ntabwo urumva ntabwo usobanukiwe. Ntabwo ndi imvugo nyandagazi. Godfather reka kwegera umweranda je. Yewe Dumba nge burandiye umuntu ushoboye kandi ushobotse. Soka kure. Ushoboye iki se? Kuri wowe Dumba ibyo ngibyo mugomba kubisobanukirwa. So the thing is
kuvuga Kamaro ngo no ntabwo munsi ubwo se reka nkubaze aragufite wowe none se nutarekera Kamaro ugira iki cyo abantu batavugwa mu izina ni The Ben na Meddy impamvu ikintu uvuze nyuma kandi nabyo buranshobora kubifata kuri uriya mukobwa ni mushiki wawe nawe ugahambawe nka byose my nkabimyamo friend tukongera tukumva urimo uravuga The Ben uriya na mutipe Meddy uriya mukobwa ni mushiki wawe kandi nta n'ideni rye mfite uri kumva utatuma Godfather ngiye kuvuga ijambo rimwe impamvu kandi dumba buriya nawe warahemukira urakongera kugenda ukajya kuvuga nyuma yo gukora ikosa ukongera ukajya kuvuga kuri biriya bintu ntutegereze ko ntabwo biriya bintu wakoze nabyo ngiye kukubwira ijambo rimwe wakoze ikosa mubwire ikosa ryo kongera kujya umva ngiye kumubwira ijambo rimwe ndaceceka sinzi niba arashaka kugira ngo agire Kamaro mubwire Godfather arimo aravuga ubusa nta kintu arimo aravuga nahitwe The Ben anye Meddy igifu cye cyere urumva n'urura rwa mata rwe rwere ntazongere kujya batwikira urumva babarira unyumvire nk'ibyo bigambo ntabwo Godfather umuzi gice niko dumba bareke ntago bazi umuntu arimo aransaba amafaranga ngiye kumubloka umusukuru urimo aransaba amafaranga wahaye umuntu amafaranga kubera iki wahaye umuntu amafaranga ko yafite wahaye umuntu amafaranga ko yafite yakambabarira gusa umuntu arashaka amafaranga arenze 1000 wayamuhaye kweli uwo mukaritasi ngo ni dumba se ko ashaja dumba nyatange Kazungu ka boss nawe aragutangiye wamubonye atangiye nde Godfather ga baramufite Godfather uwo wari umufite igitipe ngo nakanye aba basenzi baratukana shaho ngo nakanye imisumari urakatsirwa akazi kanyu muzajye muvuga The Ben muzi ko ingaruka murazimenyera yego Taiga mu mwihorere inzira reka nkubwire ikintu kimwe cyonyine kandi nabyo ni ingaruka kira kintu Ben muzajya muzimenyera urabona kara kantu karakanyuma kandi nawe ntekereza ko yego ko bro hari abantu mwemerewe kuvugaho nka Bruce Melody yazanywe na corona nawe wazanywe na corona mwebwe muremewe kugenda mukivuga Bruce Melody mukamuvuga uko mushaka kozi nawe ni umuntu wa corona ariko nyuma y'ibyo gukoreye Ottawa aya masaha uramufata ukamuniga n'inkari yamukoreye iki nawe ntushobotse yamukoreye iki wa mugani Kamaro kondi kansanga Bruce Melody atakoreye icyo aba bitango Hood Rappers kondi kansanga nabibwirwa kondi kansanga nabibwirwa niki Hood Rappers songo arabazi ibyo ntakore ibya kansanga ngo nabisobanukirwa aba Bruce mumva mwebwe mwazanywe na corona na Bruce Melody yazanywe na corona muzajye mwivuga The Ben na Meddy muzajye mubacisha mu kanwa kanyu The Ben Meddy yavuye muri ibi bintu byanyu mujye mumukuramo njya numva mumuvuga nubwo yarabibarekeye ariko njya numva mumuza Meddy mujye muvana muri ibi bintu bivuyemo yarabasezeye mujye mumureka ubwo rero Meddy nawe nta muntu aho ni umuntu bivuga nta wundi muntu uvuga kuri Meddy cyangwa ba The Ben ni wowe muntu ushyanuka ukavuga n'ibintu utazi ikibazo cyawe nta wundi muntu uvugaho wowe urashyanuka cyane urumva ubundi hari abantu bashyanuka reka makubwire dumba abantu bashyanuka kumbwira abantu bashyanuka barimo uyu nguyu Godfather arashyanuka sibyo hakaza nanuze na Jihad urumva nawe aracyanuka muri Jihad nawe agendera ku opinion z'abandi bantu ntago ari ibintu aba yarabonye cyangwa se afite experience hakaza urumva umuntu bita na Descartes urumva ako Descartes mufite ko numva ngo muraziranye Descartes turaziranye ariko nawe aracyanuka nawe ibintu avuga ntabyo azi kuko Hitimana Olivier uriya niko twamwigishije gufotora urumva twamwigishije gufotora nabaye Yakubu tumwigisha maske tumwigisha ukuntu iyo umuntu afite kamera idafite lens ifite imbaraga ufata ubuto ukabusiga ku ishashi kugira ngo ufate umuntu ari muri focus ibyo byose nabyo yarazi niko byumva tumwigishije boro byo kuri Facebook n'abandi nasirira ni abantu bakoreshaga maske barabizi niko kiri kugira speed yo kuvuga ibigambo kitarekera wayamba nkurabura bro nkurabura wacana we nta kintu uzi wowe uricana burangiye ndeba nkuko uri kuvuga umva nkubwire we dumba nkavuga ati wakimeza n'ikipeti wa mugani wa Kasuku umva nkubwire ikintu ugomba kumenya dumba nundi munsi dumba buri kosa wakoze urimo kunyumva I know
reka nkubwire Dumba, ntabwo namara iki gihe kirekire ntazi strategy zawe. I know you. Ntabwo ushobora kumara igihe kingana gutya ntazi strategy zawe. Yes. So ntabwo hari ntabwo ushobora kuza ngaho kuri pano ngo nicare uri kunyumva. erega wowe Ati ikibazo cya umuntu no nawe urabizi, ariko nawe urabizi. reka mvuge nawe urabizi ibintu bidashoboka. ntabwo cyemera ko umuntu Ntabwo avuga ari ikintu udashobora kunkura ku muramwa, ntibikunda. Kuko reka nkubwire ikintu kimwe, sinajya ngo mvare igitutsi mu kanwa k'umuntu, and you know that. Godfather njyewe sureba njyewe So when you bring urumva people like this, abantu njyewe duhuye urumva batagira indangagaciro, twaganira nka kwigisha ntabwo showbiz bishoboka. Sinahura nawe. None se reka nkubaze mbwira like saa moya za mu gitondo uri kuri mitsingi n'itabi, ntabwo bikunda. ubwo ni ubuzima bw'i Kigali bro. Ntabwo ari ubuzima bw'iki, ntabwo Dumba, ntabwo bibaho. uretse no muri Kigali Ntabwo bibaho. So ngaho mbwira okay, mbwira nkubwire sibyo mu gitondo saa 10 za gitondo. Ntabwo ibyo bintu hari abantu bashaka kujyana nabo deba, ntabwo bikunda. yewe mwisigara kurusha abadokiteri bangahe. Ngira abadokiteri Urumva mwisigara. Dumba, hari ikintu kidashoboka. Siko bimeze. Ibaze ko Ariko hari igihe habaho mistake. Urumva arimo arasaba amafaranga arambangamiye. Gusa batanze amafaranga wakinuwe. Ukumva? Umva kumwe itabi kumwisigara ntago ari ikibazo. So ikintu rero ugomba kumenya ukanasobanukirwa before yuko uhabiwa conversation ngo ugira conversation n'undi muntu mukajya muri deba turi kumwe, uramanza ukaraba okay ni deba nayigana n'uyu muntu, kuko uyu muntu at least ugomba background check ukamureba mu minota 2 ukavuga ngo who is this person. Ako izo za triste za wazihoreye mwana tukaganira showbiz yo mu Rwanda. None dore umusenza none umugenga ngwesheje umusenza ngwesheje mu gikazungu n'ukuri kw'Imana. Ndakati tunguru moji. Kazungu ka boss nako rusigaye rwarisize insendo uruswera. Ejo bundi yafashe mutesi kombi yaterura hasa kubita hasi, ariko ibintu bisa gushishikara muri imiti yasengereje abantu. Kandi Dumba wasanga ubwo Godfather yandakari. Reka ntabwo Kamaro reka no nge Dumba ranzi nakora iyo muburira handi oya yo reka nkubwire Kamaro, urumva iye conversation ntashobora kudigera, ntashobora kugumamo, urimo kumva nyisokamo nkagenda banagiye kare. No niko bimeze ubu niwe ngiye kandi Dumba iyo muza kuburira handi urumva. Reka ngo story uyu munsi hari ikintu ntashobora kugira ibintu ndashobora urumva kugira ngo mutaza kugira ngo ikiganiro cyacu cyapfuye gusa wenda na ko updating inkuru zihari. Ariko ibaze niba ndasigaye mbona updates zivuye kwa Kamaro. Ngaho musore ako nkawe wa mukari warewe wowe wumva wandusha updates zo muri showbiz zo mu Rwanda. Nukuvuga ngo iki nicyo kibazo Kamaro, urimo kunyumva dore ko kindunguruka. Iki nicyo kibazo cyabaye kuva ku munota wa mbere. Mara wakabaye ntega amatwi ngo updates z'uyu munsi ukaza kubona ibyo za kuvuga kubera ko ibindi bya kera ntabwo urukunyumva. Iki nicyo kibazo. Nuko ngo nakubwiye ngo muri showbiz ukuntu ureba urabona ukuntu uri kuturunguruka ni mu itaratara. Amakuru ya showbiz nukuyarunguruka. Nta kintu yaziho. Awe muswera w'i Burundi namubonye arimo aradutesha umutwe, genda isubira yiwanyu. Ninde wo? Muswera yaratudutesheje umutwe n'idarapo ry'i Burundi. Ya narijya. Ese urakomeza kurishyiramo? Yakomeza kurishyiramo. Amaze isaha yose arimo arabishyiramo ndihangana. Narijyane. Ubwo namwumvishe ntihadushakira amahoro. Narijyane. Na idarapo ryabo ntago ririsha idarapo ry'u Rwanda ubwiza. Narijyane rwose. Yagiye, don't worry. Niyongere kandi. Ntabashobora. Nitubanze turabakunda no kubyara twababyaye bo turacyana baswera abakobwa babo
ariko nta bintu byo dumba iryo kuturatira aho jambo ngaho kandi urarikunda, iryo jambo urarikunda. Mm. Ariko wajya umenya ko imasisi iryo jambo ari ikizira ritakorwa. Masisi. Kamaro wambaza ngo noneho navukiye. wowe Godfather nkubwira ibyiza bya The Ben. Emi nyawe yafunguye urubuga rwiwe kandi yarukorewe na The Ben. The Ben amugurira amakamera, amukorera ibintu byose, urumva nta kindi kintu amushakaho, uri kubyumva. Aha, Ngo yamuguriye iki? Ongera ubwire numve. ntabwo wabonye se channel ya Emi nyawe? None se no waguze ya channel, no way create. Ahantu beri kiwere yakugendo byakaye bikorerwa uranga arimo gutumura imyotsi. Ibi ngibi ntabwo byakabaye ari we intuza wowe. Ari Emi nyawe nawe ninde waje muri ibintu mbere? Uraho ngaho ubu ngubu haraburi iki wowe ko aya masaha reba iyo myaka umaze n'amaso ntakire ubyuka wambaye amataratara kubera iyo mpamvu. Erega nanjye ushobora gusanga arashingiye rikasita kubera ko nikundira inzoga. Buri muntu wese mufasha mu kintu akunda. Yaba ari umugome yaba kwanga nahita mwamagana kurushaho kuko yabashatse kukwica. Anyica iki? Umva abantu muri muransa amafaranga ugiye kugenda. Nta kintu kitica bro, n'amagambo menshi ashobora kukwicisha nawe ubwawe kubera ko urabizi ko akarenze umunwa karushye amagara, urumva. Uba warapfuye uba ukiri muzima uba ukiriho. Nge ntabwo nataka ibindenze, nataka ibintu nduta. Ugize ngo iki? Uru ruhambo uko rukomeza gusoma niko ruri kugira ibigambo byinshi ndagira nti. Ntabwo nataka waduta. Urusenzi uko rusoma ruragenda rwongera ibigambo. Ntabwo nataka waduta, nataka waduta. This live urabona bibi warazanye kira ura mu rundi kazi urabona kuki watambaga abantu bazima ngo mpani ryo. Ubwize wowe uzamahirwe ugifite se? Ubazanye ura mu rundi kazi mukaza abantu bakuruta wataka urumva batakwitayeho. Baramutse bakwitayeho bakurusha n'ubushobozi sha ntago waba ukitwa Godfather, waba witwa Mugafata. Urumva kurimo gutukana kandi ntabwo ari ibyo ntabwo zo kuyangana. Oya ngiye ntabwo njya ntukana pe. Godfather wari waramenyereye kwifatira bya Mutamba Juliet ugafata ugakusanya ukikorera ibyo ushaka. Ubwo umubonye ahangaha yanditse muri comment. Namubonye yandika mu kanya. Cya Mutamba Juliet uba warabifashe warabyifatiye uragenda ukazajya ubizengurutsa. Godfather wandemeye reka nkubwire dumba. Urabona ikintu anyway ntabwo byari necessary. Dumba ghetto imeze nabi. Umbarira Dumba ghetto imeze nabi. Babandi abantu nafashije bose nta abantu natwikiye bose nta amafaranga. Hasigaye amasaha angahe Dumba? Umutamba se hasigaye amasaha indirimbo ya gasohoka. Godfather yanoza umuhungu wawe w'imasisi. Propiana. Propiana iri hafi gusohoka bayigize publishing mu kanya nka saa sita. Dumba sha reka njye kugura akabyeri kuri boutique ubwo turavugana. Iyindi sawa mani Kamaro urakoze ku Kamaro urabona ko ijisho ritakiva mu ntuza. Kamaro gumaha no kuri ngomanga gumaha umva uwo mukaritasi ngo ni Godfather aravuze. Godfather ngo ngiye kukugurira ngo cyese ya mitsingi ngo wayiguze ngayemere turebe. Ndamutse nkuguze nkajya kwigureza amabox muri M23 simbona uri n'igisore washobora kuyikorera. Godfather n'ibikobwa azana live barabikura. Nase abakavuga ibiki nari nzi ko kagira n'amafaranga kombi. Ari amashiringi hano Uganda naho ngaho ni hehe wanyoherereje ngiye ku manyarwanda. None se ubu nyine ubuhitwa iki wagereka guhitwa tuza urumva wemere ko nta kintu ufite, urumva wemere ko wirirwa ugera ku kazi n'abatari kugira ngo platform yawe ikure igutunge kubera ko nkawe ufite izina ritariho umuntu yakuremera ati witwa user nta zina ufite. Uri n'umusaza ahubwo wowe.